iyo tuvuze gatolika tuba tuvuga universo, ikintu cya hose kandi kigomba gukurikirwa na bose. Yaje kuba igishushanyo gisengwa cy'inyamaswa ya mbere yakomotse mu nyanja. Icyo gishushanyo rero nicyo cyicishije benshi muri icyo gihe, kandi kizakomeza kwicana na benshi mu gihe kiri imbere. Mu kinyejana cya 20 uwo dufite n'uwitwaga Martin Luther King yari impirimbanyi ya politiki, nubwo yari mu metodiste kandi akaba yari pastor. Yagiye kurwana intambara zitaramureba, yagomba kuvuga ubutumwa bwiza. Hari ibintu bibiri byabaye muri kiliziya gatolika kugira ngo bikomeze abantu barimo bayihungamo bajya mu baporoso. Mu mwaka w'1544 kugera ngo 44 haje ikindi kintu gikomeye. Uwitwa Ignatius Loyola wahoze ari umusirikare yatangije umutwe w'ingabo z'abajesuwiti zo kurwanira ubupapa. Noneho mugaragara nk'abatista bagaragaje ikintu cyari ingenzi. Uwitwa John Ryange ejo muri ari hanukire aravuga Imana yamubwiye ngo ubuyobozi buriho muri ADEPR bugomba kuvaho. Aravuga ngo hari utwa n'abari bugingo n'abari kamanzi ngo tuyi ikabuga muri Imana yavuze gushyiraho ko mutweretse amadini n'ubwamwe tutayakozeho. Hari nako wari uvuze kuri John Ryange pasiri kamanzi ngo ubaze kuri John Ryange. Ese biriya yahanuye ntabwo byemera, biriya yahanuye ntabwo byemera, byaba bitaba ntabwo byemera, kandi mfite impamvu zanjye zigaragara. Ntabwo itorero none ko uvuga ko umwuka wera ahari hanyuma ukemeza yuko abapantekote bakora ubukonikoni atari umwuka wera ubakoresha, none umwuka uvuga ugukoresha utandukanye te n'uwapantekote? Umwuka wa Kristo uravuga iki ku birebana n'amaturo n'ibya cumi biri muri aya madini? Ni ngombwa kubitanga? Ese abakristo babyihorere? Kuko tubonye ko n'ubundi dini hari n'ikibazo gikomeye. Bimeze bite? Reka njyewe nanjye nigeze kubyambayeho, najyaga ngira iwanjye ibyibo bitondekanye bigera kuri 4 by'amafaranga ko nasaze babikora. Mu itorero nkagira ikibo cyo kukinyubako, ikibo cyo gufasha, iby'icyacumi bukenda bwira ko ibi byibo nimbwira umuntu atanga icyacumi ubu utagitaza uragibwaho na wa muvumo, wa muvumo wa wundi uvuga muri marake. None se nawe ubyigishije urabyigisha kandi urigisha s'Abayuda, uri mu isezerano rya kera se, ese ubyigisha uri umurewi uri iki? Ni ukuvuga ngo kubirebana n'amaturo n'ibyacumi byose bikoreshwa mu madini, uyu ni umwuka wa Satani. Ibyo ni umwuka wa Antikristo. Urabona iki kintu uvuze kizaba mu madini ukurikije isoko y'amadini wagiye utubwira? Icyo kintu kirashobora ko kizabaho, abayobozi b'amadini bashobora kongera gusubira ku rufatiro. Protestanti bukomeje kugira imbaraga, noneho higa umushinga wo kuzana ubuyobe butatu. Ubwo buyobe butatu ni abamurimuri, abayehova n'abadivatisite, kuko baje bafite amayerekwa n'indi myigishirize iri fane ndashingiye ku byanditswe. Ubwo rero kwari ukugira ngo undi aranditseho ngo turashaka azatubwire ku buhanuzi bwa Madamu Elena White, atubwire niba yaratumwe na Satani guhanura iby'icyumweru. Yatumwe na Satani guhanura iby'icyumweru, ntabwo yatumwe n'Imana, kuko ntabwo Imana ari abahamya Yehova bahamya Imana itari y'ukuri. Kuko isezerano rishya twahawe, kuko Pawulo yatubwiye ko turababwiriza ubutumwa bwiza bw'isezerano rishya, bitubwira guhamya Yesu Kristo, ntabwo ari uguhamya Yehova. Ukuntu yanditse ni icyifuzo asa nk'ugize ariko anaguhinyura, avuze ngo uyu mupasitoro ni umunyabwenge cyane, arazi gusesengura cyane, ariko ingorane afise ni uko yibwira yuko ukuri ari we ugufise gusa. Nahamagare abandi banyamadini nka we bagire debeti paze uri umunyedini. Ariko hari ikintu cyiza cyane, abantu bacu bafite ibibazo ariko njye simbarenganya, ibara ndabakunda. Ahandi ho ubushakashatsi bwiwe bushobora kuzimiza benshi. Njyewe nta dini ngira, babyumve babyumvikane, kuko ngiye mu idini nabimbata. Ntabwo navuga ibi kuko idini ryanca. Idini ntabwo rishaka yuko uvuga ibintu bisenya idini rigenzi ryaryo, kubera imyumvikanire bamaze kugeraho. Kunzi ko ari abahanura kandi badatwikiriye umutwe, ariko twumva by'abantu bavuga cyangwa turebe icyo Bibiliya ivuga. Naba ugiye guhanura uri umugore ugomba guhanura kuri icyo Bibiliya ivuga. Tuzemere ko umwuka uvugisha atari uw'Imana. Ntabwo aya mazu ashya, amazu arangira, amazu atenguka, amazu wasenya ari yose tuzajyaho. Ariko bo bazajya bamwe kuko n'abisi abayehova bo n'abisi rwimbi. Ni ukuvuga rero abo bantu bagushije ishyano. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yo kuri hano ku isi, nawe nshuti yanjye aza kwanika ikamba.
Ya reka twongere tubasuhuze inshuti zacu abavandimwe abakunzi ba Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza bwami bw'Imana aho muri hose mu bihugu bitandukanye haba hano mu mugabane wacu wa Afrika ariko niza no muri East Africa bego dukikije mwese muzi uri mu Rwanda amahoro Imana bane namwe abarundi mugira amahoro harabatwonekiye ngo tujye tubasuhuza turabasaba kugira ngo mukomeze mugubwe neza kandi mu ijambo ry'Imana turasuhuza n'abandi mwese rero muri mugu bitandukanye bya Afrika n'abari ku mugabane w'Uburayi Aziya Amerika ndetse no muri Australia Imana ikomeze kubitaho cyane kandi ikomeze kubahishurira ubwiru bwayo kugira ngo tushe kumenya uko kutwitwara muri isi uyu munsi rero turagarutse nuko bisanzwe mu kiganiro cyacu ubusesenguzi muri Bibiliya aho twiga tukareba tugafata ibintu biri hano mwisi tukabihuza n'ikijambo ry'Imana rivuga ese Bibiliya ibi bintu turimo yaba yarabihanuye niye strategy Satani ari gukoresha mwisi kugira ngo ajijishe abantu hanyuma bakomeze kwiyanduza kugeza ubwo abuze ubugingo niyo mpamvu rero dusoma ibyanditswe byera tukabihuza n'ubuzima duhagazemo tukareba tugasanga bamwe twaratanye hari naho twinjira mu madini tukabona ko amadini yamaze kuyobya benshi kandi abantu benshi bakabazi ngo bari mu murongo kuko nyine umwana yavutse ibyo wamugaburiye n'ibyo akuriramo niyo mpamvu kugira ngo uzamuhe ibindi bishya biramugora kuko nibyo yamenyereye niyo mpamvu rero abantu benshi mu madini usanga batumva kuri ku jambo ry'Imana kuko ntibigeze baguhabwa kuva bakivuka bakibyarwa n'ayo madini ariko turabasaba ngo nimutege amatwi mwumve imiburo y'Uwiteka uyu munsi rero turakomeje ikiganiro cyacu na Pastor Musisi reka banze adusuhuze hanyuma yibwira abashyashya bakurikiye iyo tugaruke ku bibazo bamubajije mu kiganiro kibanziriza icyo duherutse gushyiraho Pastor turabasuhuje rero mumeze mute murakomeye ya ndabasuhuje turaho turamahoro ndabasuhuje mwe ba Iron TV yarempereyeho twishimira mu mukora nuko twatubivuga umurimo mwiza wo kugira ngo kuri kumenyekane uruhare rukomeye umuntu abarimo kandi rufite agaciro gakomeye cyane kuruta kuyobora idini imyaka igihumbi kandi rigana mu kurimbuka hanyuma rero nsoze n'abadukurikira bumva ururimi rw'Ikinyarwanda n'abavuga indimi zirushamikiyeho n'abanyarwanda batuye mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari ku mugabane wa Afurika ndetse no ku migabane yo hakurya y'amazi magari nabo turabashuhuje n'abari kuri mugabane n'abari mu birwa bya kure hamwe n'abavuga indimi zishamikiye ku Kinyarwanda nk'abarundi abanyamurenge abanyabwisha abagogwe abahanga abafumbira iyo manusi rukare bana bahororo n'abahana bahangaza n'abandi bose bumva ikinyarwanda kuko bakize cyangwa bashakanye nabo batuye mu Rwanda no hanze yarwo Imana y'umushuri w'umugisha murakoze mushobora kudusengera hanyuma tukinjira mu kiganiro cyacu Mana turagushimye Mana yacu ikomeye kandi ikwiriye icyubahiro tuhimbaje izina ryawe rikomeye ubuntu n'amahoro mwami wanjye watugeneye bibo mitima yacu dusabiye abadukurikira nabo ube mu mitima yabo bagirire neza bakomereze mu buntu bwawe bayo gutsinda icyago bayo gutsinda ishyano mwami wanjye ari ryo bujije ari bwo buyobi kuko uzayobora umuntu ukamukura mu nzira yayobeyemo Bibiliya iravuga ngo azabakijije ubugingo rupfu natwe rero mu gihe dukora uyu murimo twe gukora ku bwacu tukore ku bwawe kuko turi abagaragu b'abantu ku bwawe mwami nuko rero tugirire neza nkuko imbabazi zawe ziri tubyambarije mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen ya murakoze cyane Pastor kudusengera reka tubwire abadukurikiye kumva ikiganiro cyose mukakirangiza kuko nibyo byiza mukamenya ukuri hanyuma Pastor muri iyi minsi twanze kugira ibindi biganiro dukora turavuga ngo reka tubanze dusubize bimwe mu bibazo abantu bagiye babaza ndetse n'abandi wumva bagiye bavuga amagambo akomesa nk'ahari wenda nko gusebanya niyo mpamvu twavuze ngo reka ibyo tuheraho ushize rero twakoze ikiganiro uyu munsi turagarutse nanone kugira ngo wongere usubize bimwe mu bindi bibazo bagenzi bacu babashije hari ibintu nifuza ko uyu munsi mudufasha gusobanura icyambere nibuza ikatuvuge nka bitatu icyambere abantu barabaza ngo ese
kumutwigisha ubuyobe bw'amadini mukatwereka ko bayobye abantu none dusoke mu madini nitwasokamo turajya hehe urumva ubwo bafite ikibazo hari wenda bazi ko wenda gakiza nyine ari mu madini ariko bagomba kubonera gakiza ngo muraki dusobanure icyo icyakabiri bakavuga ngo none se wowe pasa musisi usengera muri hedini sinzi niba wenda bashaka kugusanga usengera wenda barafashijwe nibyo wigisha ubwo nacyo yasobanura idini usengeramo ikindi turi bivugaho ni ku bantu bitwa ababuranamu ababuranamu bo baravuga ko buranamu ari we muntu w'intumwa yasigaye ubushize mwadusobanuriye ku badivantiste tuvuga no kuri isilamu gatoya aho yari na white yavuze ko ari we muhanuzi wa nyuma ariko na buranamu nawe yavuze ko ari we muhanuzi wa nyuma kandi ngo waje ahanura bikomeye cyane ngo Imana yaramukoresheje rero wazi ko ari we muntu wa nyuma mbega ni wakakiza kubakiye ubwo mwadusobanura kuri buranamu no mu buryo bwimbitse abantu babyumve neza ndetse no kuba Yehova kubirebana n'iri yasishya bahora bavuga kuko bo bagaragaza imirongo 2 y'uburyo rwose tuzaba mwisishya na nta bindi ngo 144 ariyo byaturanijwe bizajya mu ijuru abandi twese turi hano mwisi Yesu azagarukana n'144 ngo aje kwima ingoma ari kumwe n'abana 144 ibihumbi ariko mbere yuko mudusubiza reka wenda ngire n'ikibazo nsoma hano umuntu yanditse n'ikirekire nacyo ibyo byo wabyumvise ibyo uri butubwire yaravuze ngo Pasteri yavuze ku bagorozi cyangwa se ku bugorozi bwatangiye mu kinyejana cya 16 mu kinyejana cya 20 akaza Luteri Luteri Martin Luteri nyine Martin Luteri niko yavuze ngo mu kinyejana cya 20 avuga ko haje Martin Luteri ahakanya ibya Katolike tena avuga imyuka itatu ariyo Morimori Adventist na Abrahamist ababuranamu asobanuye ko amatsinda abiri yarwanyaga abaproso naho ababuranamist barwanya Pentecost so asobanurire itandukaniro rya abaproso naba Pentecost ikibazo cya kabiri yavuze umubatizo ese abona ko nta gaciro ufite kingenzi ikibazo cya gatatu azadusobanure itsinda ryasigaye rikomoka kuri Martin Luther King ngo uko babyita ikibazo cya kane ese ko ayo matsinda yarashingiye mu mayerekwa cyangwa mu gushurirwa ukuri kwa Bibiliya ese kwerekwa simwe mu mana 9 ikindi nakongera kubaburanamu ntabwo turi dan kuko niyo mpamvu tubarwanya niba ngari duni yanditswe ngo ntabwo turi duni ntabwo turi duni ntabwo turi duni niyo mpamvu tubarwanya kuko tudahuje turi torero rya Kristo tena ayo matsinda abiri asigaye nta naho duhuriye nabo ikibazo cya gatatu ese we abarizwa muri hetsinda turimenye naho ryakomotse murakoze nimuzansubiza muri kiri biganiro byanyu nkavanamo iby'ingenzi by'ukuri bishobora kunyubaka Imana idufashe iduwe guhishurirwa kurushaho uzatubarize ahasengera n'itorero ateraniramo arakoze umuvandimwe arakoze ariko ari byo twumvise neza kandi burya niyo mpamvu ibintu bisubirwamo kugira ngo haraho niba umuntu yarumviranye n'ano hashobora kumva ariko sizi impamvu adasubira mu kiganiro kuko nashobora kugisubizaho akongera akacyumva neza rero njyewe ndashaka kwerekana uburyo Satani ahubwo mu ncamake uburyo uko yatangiye Satani yatangiye arwanya uwo Kristo Bibiliya itwereka yuko ikiyoka cyahagurukiye kurwanya umugore waramukwaga ibyo bivuze urugamba rwatangiye noneho bibiliya gakomeza none yerekana yuko Satani noneho yashyizeho ubutware ubu butware ariyo nyamaswa ya kane buhabwa ubushobozi ufata intebe ya Satani wishyira hariya buyicara buhabwa ubwami bwe
burangije guhabwa n'ubutware bwa Satani. Ubwo bwo butware bwa Roma. Ni nabwo butware bwa Roma twavuze yuko bukinyejana cyakane bwigaruriye itorero. Noneho butangira kuba ari bwo buriyobora. Burivangamo n'imihango. Ariyo yaje kwitwa Kiliziya Gatolika. Iyo tuvuze Gatolika tuba tuvuga universal. Ikintu cyahose kandi kigomba gukurikirwa na bose. Yaje kuba igishushanyo gisengwa cy'inyamaswa ya mbere yakomotse mu nyanja. Icyo gishushanyo rero nicyo cyicishije benshi muri icyo gihe kandi kizakomeza kwicana na benshi mu gihe kiri imbere. Nabwo ibyo tubona byinshi bituruka mu nzego zinyuranye biturwanya birwanya ukuri. Mu ibanga rikomeye rituruka aho ngaho. Icyo gishushanyo rero Bateri Luteri yahaze amagara ye. Bateri Luteri ntabwo yaje mu kinyejana cya 20. Yaje mu kinyejana cya 16. Mu kinyejana cya 20 uwo dufite ni witwaga Martin Luther King. We yari impirimbanyi ya politiki. Nubwo yari mu metodiste kandi akaba yari pastor. Yagiye kurwanya intambara zitaramureba yagomba kuvuga ubutumwa bwiza. Ariko ibyo katwe kubijyamo. Noneho rero iyo tugiye kuri biriya bintu. Iriya ntambara yavuye mu menyo ya Rwanda. Satani yashobora guhagarika umuprotestante kuko inzego ze za politiki n'iziyobokamana ntizashoboye kubihagarika. Kuko kandi kuki se zitashoboye kubihagarika ni uko Imana yabigize mu ruhare. Satani ntiyabishobora. Nk'uko bisanzwe Satani akora nanone mu bwenge bwe. Hari ibintu bibiri byabaye muri Kiliziya Gatolika kugira ngo bikomeze abantu barimo bayihungamo bajya mu baporoso gusubira inyuma. Icya mbere ni amayerekwa ya Bikira Mariya kuko ntiyabagaho mbere hose. Mwaka w'1534 amayerekwa ya mbere ya Bikira Mariya yarabonetse ahitwa i Guadalupe muri Mexico. Isi yose irahubangana ngo Bikira Mariya yabonekeye itorero atangira kuvuga ibyo ngibyo. Abantu benshi barongera bakurikira biratangazwa muri za Kiliziya hose yuko Bikira Mariya yabonekeye abantu ari we nyina wa Yesu. Abantu benshi batangira kuko iyo utabeshya abantu kongera kutangira gukora ibintu ntabwo bikunda biragora. Mwaka w'1544 ngira ngo 44 haje ikindi kintu gikomeye. Uwitwa Ignatius Loyola wahoze ari umusirikare yatangije umutwe w'ingabo z'abajesuwiti zo kurwanira ubupapa. Noneho umugaragara kigizwe n'abantu b'ingeri zose bari muri professions zose including armed soldiers, basirikare bazwi bafite intwaro, abakoresha ikaramu, abakoresha amafaranga, abakoresha ubuhanga, abakoresha indimi zinyuranye babarizwa muri iryo tsinda. Izo nkingi ebyiri za mwikorezi zongeye gusubiza agaciro Gatolika cya gishushanyo gisengwa cyongera kugira imbaraga. Kuki ibyo byaje ibyo bintu ari uko proso bwaje yari a counter revolutionary process kurwanya yari revolution ya iyo bita counter revolution yo kongera kurwanya revolution ya giproso yari ije y'ubuguruzi. Noneho iyo process rero ntabwo yakomwe mu nkora nibyo nubwo yakomeje hahandi hakugira kugira imbaraga ariko ubuproso bwarakomeje ariko bugenda bwiyuburura hagenda habaho ivugurura ryarakomeje. Ntabwo ivugurura ryarangiranye na Luteri cyangwa na Zwingiri cyangwa na Calvin ahubwo ryarakomeje kugeza kwivuka rya bita ababatista kugeza ko bita abo twita the shakers bavuye mu Bwongereza n'abamethodiste bavuye mu Bwongereza kandi bavuye kuri Church of England cyangwa abagirikana bagerageza kugenda bagaragaza tuvuge nk'ababatista bagaragaje ikintu cyari ingenzi kijyanye n'umubatizo bakavuga ko umubatizo ukwiriye gusubira kuri gahunda yo kuba mu mazi menshi kuko andi madini ya giproso harimo n'angirikano ubwayo bakomotseho ntabwo ibyo babyigishaga batyo. Barabatera umubatizo ugomba kujyana n'uko bire yigisha ukaba mu mazi menshi. Tuzabibukira kuri icyo gikorwa cyiza bakoze. Icyo gikorwa ari gikorwa cyiza. Abamethodiste baje bagorora uwabayoboraga John Wesley yashakaga kwerekana ko mu by'ukuri ntabwo umuntu guhinduka akaba umuporoso akareka iby'ubupapa cyangwa ibya Kiliziya Gatolika bimuhindura umwana w'Imana keretse uwo muntu abaye icyaremwe gishya icyo bita holiness movement niwo gitangije abantu kuba bera bagasa n'Imana
kuba hore kuba mese abatagatifu cyangwa kuba bera nicyo we yaje ashingiyeho biturutse kuki kugira ngo abe cyarimwe gishye bwo bashingiraga kuki we yigishaga yuko Kristo yari uwera n'abakristo bagomba kuba bera noneho atangiza agarura ikintu cyo intumwa zigishaga cyo kuba abantu kuba bera turakimushimira niwe fondateri wa itorero rya Methodist uruvugo n'ubuguruzi bwagendaga bugira buke buza Satani rero arabibonye asanga ibyo bintu bitashobora gukomeza kwihanganirwa niyo mpamvu mu kinyejana cya 19 yazanye amayerekwa noneho nk'ayandi yari yazanye muri Gatulika ayazana mu Giporoso amayerekwa yaje ni ukuvuga ngo aba abandi bayakurikira bavana amaso kuri Bibiliya bakitana no kubyavuzwe n'uweretswe amayerekwa ya mbere yazanywe n'utoga Joseph Smith wanditse igitabo cyihariye cyitwa The Book of Mormon cyo gitabo The Book of Mormon cyanditswe n'umuhungu witwa Mormon ni igitabo cyerekanaga ko abanyamerika bari abahozeho bari abatsembwe mu byukuri bari abayuda bari baragiye muri kiriya gihugu bakavuga ko Yesu aho yavugiye ngo basubye Bibiliya ngo Yesu yaravuze ngo ntabwo ufite mufite n'izindi ntamba zari zo muri urugo azo nkwiriye kuzizana ngo zikaba umukumbu umwe ngo nibo yavugaga aba Red Indians ubwo ni idini ryabivuze idini ry'abamorimori cyangwa momonizi abo bamomonizi rero mu yandi magambo babita ngo ni ngo babita ngo ni Christiani ngo Latter-day Saints of Jesus Christ ngo nabera ngo bo mu minsi ya nyuma ngo ba Yesu Kristo abamorimori abo ngabo na hano mu Rwanda barahari ntabwo nari mbizi ko mu Rwanda bahari ko ni bake kandi bafite bagize imbaraga nke basanze kubona ahangaha abantu bigoye kuko basanze umwuka wa Pentecote wapfumu ufite gutwara abantu benshi ntibabona uko bashinga imizi noneho rero ibyo byo byabaye ishyano aha icyakurikiyeho noneho ni ikihe mu kinyejana cya 19 habaye ibintu bikomeye we yatangiye gahunda y'umwaka w'1840 Satani abona yuko ibyo bidahagije mu 1844 abantu bari bashyize hamwe basenga mu bubyutse bukomeye bw'ikinyejana cya 19 Satani abwivangamo abantu barasengaga barimo n'uwitwaga William Miller yari mu itorero ry'aba Methodist cyangwa Abatista kuko bose basengeraga hamwe actually we yari mu Batista bya Batista ngo niba ndibeshye noneho we akora murimo ukomeye cyane no gushaka kugenzura ubuhanuzi ashaka kandi icyo gikorwa ubwacyo ntabwo cyari kibi ariko nta nubwo cyari kijyanye n'iki n'umugambi w'Imana kuko Yesu yaravuze ngo si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe oya n'umwe hari kuba data wenyine ndetse n'umwana ntabizi ngo ariko mwebwe mo bagabo bo kumpamya ibyo byari bihagije ariko yagiye kubyo kubara kugira ngo amenye Yesu azagarukira ibyo byo byarangiye akubita ku munsi w'1844 ngo mu kwezi kwacu byaje kuba ikibazo gikomeye noneho abari bamwizeye abari bazi uko ari umuhanga Imana yabimweretse babonye Yesu ataje birababaza hanyuma Miriam Mira ni fondateri w'Abadventiste niwe bakomokaho mu itangira ryabo ariko fondateri niwe ngiye kujyaho noneho Mira bibiraniranye haje nuko habaye icyo bita mu mateka ya y'ubyutse bw'icyo gihe ibyo bita the great disappointment bivuga ngo abantu bashaka Imana bafite ubyutse koko kandi byari the order ariko dore ikibazo cyabaye uri yashatse kurengera ashaka kunyuranya n'umurongo w'Imana Yesu ubwe barambaje ngo ibyo bizaba ryari kandi kugaruka kwa bene ryari arabo si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa iby'ibihe ariko dore umurimo mfite inshingano mfite muzabagaho bukumpamya twe tugomba guhamya Yesu ntabwo dushyiraho ibihe bijyanye n'iminsi cyakora dushobora kwerekana ibihe by'imperuka nka general dukurikije ibimenyetso twahawe kuko turabyemerewe noneho rero kuvuga umunsi ntabwo ari byo ubwo rero kubera yuko ataje cya kintu cy'urucantege abantu bashyize bacika intege kuko ubushuhe bwose bari bafite bavuga ati Yesu agiye kuza tugiye ni nk'aba bari bare muri stade ngo imperuka irabaye muri 2000 babonye itabaye bamwe bariyakura abandi bari bariye n'ibyabo
nibyo rero nibigiye abantu tuba burya abantu ntabwo ari byiza gusetinga ibintu bitari byo urumva yuko twinjiye mu buyobe ubwo buyobe rero nibwo Elena White wari umukobwa w'imyaka 17 yaje arakomeza yabonye abantu bacitse intege ngo hari hasigaye abantu bagera nko kuri 70 bagitegereje noneho rero niyo mpamvu bitwa advents abategereje bategereje bafite ngo bisagiye kuza bategereje ntiyaza noneho kugira ngo wa mwuka wari waziye muri William Mira kumuyobya kuko unyuranye n'ibyanditswe aho kugira ngo birangire burundu noneho babantu wenda bisubirire madini yabo cyangwa se bagende wenda bacitse intege ariko be kuyoba ahubwo haje ikindi kintu kibongera imbaraga ni wa mukobwa rero witwaga Elena White Elena White rero yaje gukora ikintu gisekeje aravuga ati no biriya bintu byabaye ntabwo byari byo kuza kwa Yesu ntabwo byari byo kuva hera ajya hera cyane utambiriye abandi bya agaragaza ko cya kinyoma ashatse kugikomeza ariko acyubakaho ikindi kinyoma kirushijeho kuba kibi arabati no mira ntabwo yari yayobye buya ahubwo yibeshya akantu gato ariko se umuntu aba hawe umwuka wera kamusa kucya umwuka atanga igice ubumenyi kandi niba ari we yari yanyujujemo biriya bintu by'ubuhanuzi kuko atari we yakomezanyije nawe kuki yaziye muri uyu mukobwa noneho mira akabivamo ko ntabwo yagiye kubikurikiza noneho wa mukobwa ahagurukana imbaraga ngo noneho ngo ahubwo Yesu yavaga hehe ahera ajya ahera cyane icyo gifatwa gityo yuko ari Yesu yavuye ahera ho mu ijuru ajya ahera cyane ho mu ijuru ubwo ikinyoma cyurungira kirakura byumvikane ko buriya buhanuzi nubwo bwari bupfuye buhawe intebe ahubwo buhawe ubugororangingo ibyo rero bikaba ari ikibazo noneho ubwo ni ubuyobe bundi bwo mu kinyejana cya 19 idini ya Adventiste twabivuzeho cyane umukobwa yari arakomeza niwe wabyaye Abadivantiste niyo mpamvu tuvuga yuko ari we niwe fondateri ni ukuvuga ngo Adventiste fondateri wabo ni umugore witwa Elena White yes ni nawe muhanuzi wabo yuko ni umuhanuzi wa nyuma twamuvuzeho ubushize ubuka tumwihorere ndashaka kugira ngo nsubize wa wundi noneho ikitangaza cya gatatu aba Yehova ni fondateri cyangwa uwatangije iryo dini cyangwa iyo myizerere yitwaga Charles Taze Russell uyu nguyu akaba ari mambure mu miryango 13 ya Illuminati ukuvugaho bano bantu bafite imyuka itura kuri Satani noneho rero amaze kuza aho hantu buhumve icyari kigamijwe mu kuza kwa ayo madini uko ari atatu ayahe abamurimuri cyangwa mumonizi abadivantise munsi wa 7 n'aba Yehova no kurwanya prosesi twita cyangwa gahunda y'ubugorozi yo guteza imbere ubugorozi mu protestant n'abanzi ba protestant movement nuvuga ngo abanga babaje barangaje ibintu urumva zambaraga abari kumwe na mira bambere barasengaga biyeza babwiriza ubutumwa noneho haje mu kindi kintu cyakubise nkarwa gakoco kandi mu myaka mike kuva muri 40 kugera muri 70 1840 kugira mu 1870 ayo madini yombi yatukora turiho yabonekeye mu myaka 30 gusa tabahaje ibyo bintu naho biza bivuga ibindi bintu bitandukanye niyo mpamvu abo aba Yehova noneho bo bigisha bahereye mu mwaka 1607 mbere ya Kristo mbere cyangwa nyuma mbere hari ibyo bita ibihebye ngo by'imyaka 7 bakoze mu bihe 7 byo biho 7 rero ntumbaze biraza bikava kuri uwo mwaka wa 607 inyuma ya Kristo mbere ya Kristo bakavuga ko ubwami bw'Imana ari bwo bwakuweho kuko bucyo bita ubwami bw'Imana ngo ni ubwami bwa Dawidi ubwari ubwami bw'Imana ngo ntabwo ntabwo ari ubwami bw'abantu ariko sukibaza bwari ubwami bw'Imana kubera iki uko bene Dawidi abamukomokaho abenshi bari abagome bagiye bakora ibibi Manase ntabwo azibagiranwa yakoze ibizira bimeze nk'iby'abami ba Isirayeli bari abakomoka kuri Ahabu n'abandi noneho bakaba ubwari ubwami bw'Imana aho nkabaza ubwari ubwami bw'Imana mu buhe buryo bwari ubwami bw'abantu kuko ubwami bw'Imana Abisirayeli barabwanze barabo barashaka kuba ubwabo
barashaka kugira umwami meze nk'abandi bose. Iyo mpamvu Imana yabatoranyirije Sawuli mwene Kishi aragoma, Imana itoranya Dawidi. Dawidi nk'umuntu ku giti cye ntabwo yigeze abamubyaye cyangwa abamukurikiye ntabwo bari bameze nkawe. Inkuru ni Gisalomo, umwana we Salomo wari umunyabwenge, Salomo cyangwa Solomoni. Abo bose kuza kugera kuri abajyaga i Babiloni bari abapagani ndetse bari hanyuma y'abami b'abanyamahanga, kuko bari bazi ukuri kuri bemera kurwanya no kunanira. Kuvuga rero ngo ni ubwami bw'Imana niho bwagarukiye, kuko hari hatangiye ubwami bw'abanyamahanga. Noneho bagakurura icyo gihe cyose kuza kugeza muri 2014 kugeza 2014 kugeza mu cya 1914 igihumbi kimwe na 1914 niyo myaka 250 2005 bita ngo niyo myaka y'ibihe birindwi byagiye bibaho. Nubwo rero ku mwaka w'igihumbi kimwe 1914 nibwo Yesu kumugaragaro yimye ingoma ngo nibona Satani yirukanwa mu ijuru. None se pase iki kintu ko numva bashe benda guhuza n'abadivantise ko nabo bahera muri kira cyukoreko kwa Daniel n'ubundi ari Babuloni bakaza muri iyo myaka 2300 yeretswe nabo bakagira no mu gihe kivuka rya Yesu no gupfa kuno kuzwa ko numva benda kubihuza. Oya n'abayobe bose niyo mpamvu babeze batyo. Cya 1914 aha ngaha bavuga ikintu gikomeye ngo Yesu nibwo yimye ingoma, kandi nabwo Satani yirukanwa mu ijuru aza ku isi. Wibuke ko ari amagambo yo kwirukanwa kwa Satani akaza mu isi tuyasanga mu byahishuwe 12 umurongo wa 7. Abavuga yuko habaye intambara hehe mu ijuru, Mikayeli atabarira kurwanya urugamba cyakiyuka. Naho bakavuga ngo ya ngo icyo gihe ntabwo byabaye, ngo ahubwo kugeza mu cya 1914 Satani yari akiri mu ijuru abana n'Imana. Wabaza ko biterwa n'iki? Ngo ya ngo se ntibuka Yobu, ngo Yobu yagiye kujya gushengera ngo Satani ngo azira mu bana b'Imana, ngo nta mushyigire rero byumvikane ko arakiri mu ijuru. None ngo ibyo rero narakirije gusobanura bamwe muri bo ni ibintu byo uburyo byo twumva mu buryo bw'Imana. Imana itubwira ni ibijyanye n'imyumvire yacu, nivo yacu kwakira no kumenya. Naho kuvuga ngo Satani yari mu ijuru, ngo Satani Imana ibera hose icyarimwe, Satani nawe ashobora kubera hose icyarimwe uko ni umwuka. Niyo mpamvu ibyo akora muri Amerika n'ibyo akora na hano. Ikindi cya kabiri, Satani kuba ngo inyigisho ivuga ngo Yobu ngo yazi Satani yaziye mu bana b'Imana, se abana b'Imana ni bandi? Ibi ntabwo bisobanura byinshi. Ubwo bwiru ntabwo ari ubwacu kumenya, ariko Imana hari icyo yashaka kugira ngo itwigishe kuri Yobu. Ifite uko yatwigisha kuri Satani, ntabwo Satani aho ari. None se Satani Yesu ntiyaje akavugana na Satani? Satani yamusaza aho yari ari, kabona naba uri umwana w'Imana akora ibyo akamuvuga iruhande Satani igenda. Byumvikane ko Satani afite uko yavuganye cyangwa yaziye mu bana b'Imana cyangwa se abamarayika b'Imana. Ibyo ntabwo ari ibyacu gucukumbura. Iyo ducukumbuye turacumura, kuko dushaka gucukumbura tudafashe ibyanditswe bitwereka. Bibiliya iravuga ngo ibyo mwahawe ni byo byanyu, ngo ariko ibyahishwe ibihishwe n'iby'Imana yacu. Noneho rero ibyo kujya dushaka kureka ibyo twahawe tugashaka kujya gucukumbura ibyo witeka, hari aho tugarukira kuko Imana ntabwo ivogera, hari aho tugarukira. Iyo umuntu atubajije tuba tutaho ngaho rero birumvikana twe twakire usiki Imana yavuze, kuko kubimenya cyangwa kubihakana cyangwa kubyemeza cyangwa kubiha umurongo si biduhesha agakiza. Hanyuma rero abo ngabo nabo baraho ngaho barahagurutse babaye bano baravuga bati izi vyigisho uhereye muri cya 1914 n'intambara ya kabiri y'isi yose bayurira mu ko yatangiye bayivugaho, noneho barangije batangira no kugoreka ibintu bikomeye, bahakana umusaraba ngo musaraba wari igiti ntabwo wari ushabitse. Ngo ukibaza se ikigeze suko Yesu aho yabambwe, iyo twashobora kubyigisha ibyo babivamo bahakana ubutatu ngo data batwese n'umwana umwuka wera ntibihari, ahubwo data ari we Yehova ngo ni Imana ikomeye ikagira umwana wayo yaremye Yesu Kristo ni ikiremwa. Bagabihuzaho n'abasilamu ngo burya abasilamu iyo muburana burya gusa ngo niba Yesu yaraje mu isi ngo akaba hano ari Imana mu ijuru hasigaye iki? Urumva ni bwa bwenge bw'umuntu
ko urubwenge bw'umuntu nabwo bipasa kuko aba Yehova n'abasilamu bahuza icyo kintu bagahuza muri ibyo bintu byo kubaza ibibazo the problem nuko ari bamwe the same spirit inkomoko nimwe n'uguhakana ubumana bwa Kristo none barangije Yesu Kristo ni ikiremwa kuyo mpamvu ntabwo ari imana na bibiliya abanyijiramo nabo baravuga ngo hari havuga ngo imana ngo mbere na mbere hariho imana hano mbere na mbere hariho jambo jambo yari imana jambo yahoranye n'imana kandi jambo yari imana bakavuga ngo jambo uvugwa kandi ni bavuga ngo n'imana yari ari imana bakabishyira mu nyuguti nto byumvikane ko ngo ni ikigirwamana cyangwa nakamana gato kandi ntawe muri bibiliya aho bavuga ngo imana basi baganisha ku Uwiteka ntabwo bibiliya yokoresha inyuguti ntoya kereke ivuga ku bigirwamana by'abanyamahanga imana z'abanyamahanga ntabwo zandikwa mu nyuguti nini zandikwa mu nyuguti nto dukurikije iyo gahunda rero uko iteye Yesu nk'imana ni ikigirwamana ubwo ntabwo ari imana bakavuga rero ngo umurimo yahawe ngo niwe yaremesheje ibindi byose none bakavuga ngo umwuka wera si imana kuko bibiliya itwereka yuko umwuka imana ni umwuka kandi bikongereka twereka kandi mu kristu bwe ni umwuka bakavuga ngo ya ngo yahubwo umwuka ngo ni imbaraga rukuzi ni imbaraga imana ikoresha izo mbaraga nizo bita umwuka umwuka turi kuvuga umwuka wera turavuga umwuka gusa ibyo rero hamwe no kuvuga n'ibindi bagiye bazana ubwo ni iby'ingenzi no kutazajya mu isi nshya none bakagira n'ikindi bakora ndashaka ko iki kintu kidusobanurira ku birebana no kuba mu isi nshya kuko bavuga ko hari 144 kandi bafatira muri cyatabo cy'ibyashuwe cya gice cya 7 ko hari 144 bya Isiraeli yo mu mwuka aribo bazajya mu ijuru hanyuma abandi bose bize bazaguma muri iyi si neja ari naho bagenda bareba amazu meza bakavuga ngo uko buhanuzi buvuga ko isi zahinduka paradizo ngo ni imyubakire uko isi igenda yubakwa isa neza ibyo rero niyo myigishize yo kuyoba kuko ibi byose tureba birivuye ko bizayenga bigashira iby'amaso yacu areba hazaza ntabwo aya mazu ariyo mazu dukwiriye kuzabamo ndetse tuzaduhinduka ubuzima buzaba buhindutse n'ubuhe ko tugomba kubaho dufite ishusho ya Kristo kandi ishusho y'ubudapfa Nese amazu nka yanga yubatswe n'abantu. Yesu yaravuze ngo batwara mufite amazu menshi. Namwe niho muzaba. Nese yabibwiye bande. Icyo nicyo kintu cyo guhagana ukuri. Aya mazu afite ubwiza bwayo ariko n'ubwiza bwo mwisi. Nkuko Pawulo yavuze ngo iby'isi bifite ishusho yabyo n'ibyuru bifite ishusho yabyo. Iyo rero tubyumve neza. Ntabwo aya mazu ashya, amazu arangira, amazu atenguka, amazu wasenya ariko tuzajyaho. Tuzaba kubamo. Ariko bo bazajya bamo uko nabisi abayehova bonabisi rwimbi n'ukuvuga rero aba bantu bagushije ishyano niba bimeze bityo ikintu ashaka kuvuga nta nibagirwa isi ishya nta nageraho bo muri bafite ntabwo bemera yuko bari abantu bavuga muri bibiliya bibirivuga yuko ari abisirayeli ku mubiri kuko bavuga n'imiryango bakomokamo ntabwo bibiliya rero iyo ushatse kuyiha wewe igisobanuro cyawe niwe uyigurekera ukavuga n'iby'umwuka kandi bagaragaje yuko bene runaka azava mwaba naba na bene runaka na bene buri nzu bakagenda bayivuga hariho n'inzu batavuze nk'inzu ya Dani ntabantu ntabwo bayivuzeho bavuze inzu ya Yosefu n'inzu ya Manase none se wewe wavuga ute abo ngabo ibyo bavuze ukabyirengagiza none warangiza ukavuga ibyago aha rero ni ikibazo kiri kandi gikomeye tukaba twebwe tukiriye kumva igitekerezo kimeze gitya yuko aba bantu ari abayobe niyo mpamvu batajya kwigaburo ry'umwami wacu kandi buri mpamvu batarijyaho satani wababujije kuko igaburo ry'umwami wacu tugomba kurisangira dushushanya amara umutsima arushanya umubiri we n'icyo kunywa tunyweraho gishushanya amaraso ye cyitonderwa abisezerano rya kera no abitangira ry'ibihe by'itorero bose uko bahindukiraga bajyaga basangira igaburo ry'umwami wacu bakamusangira n'igikombe gishushanya amaraso ye ariyo mpungano y'ibyaha byacu kugira ngo tubibuke kandi iyo byakorwaga ku mambere y'iminsi 7 ariwo satani ashaka kurwanya uwo munsi kawita uw'izuba akawutoteza kugira ngo wibagirane mu mateka isakaramentu ry'ukuri twebwe dushingiraho umubatizo tugiye kuvuga mu kanya kubera bariya nabo bawangije hamwe n'igaburo ry'umwami wacu ibyo ni amategeko tugomba gukurikiza itorero ritabatiza itorero ritajya kwifunga igaburo ry'umwami wacu
ntabwo ari rya Kristo, kuko riba ritandukanye n'amabwiriza shingiro cyangwa amasakramentu cyangwa imihango mitagatifu cyangwa yejejwe yabaye itegeko kandi akerezwa mu itorero. Ubwo rero icyo bigenze bityo kiba ari ikibazo. Ni ukuvuga ngo murangije gusa nk'aho mudusobanura muri makeya idini y'abatemwe de Jehova bahagurukijwe n'uriya Charles Taze Russell uburyo ripfuye. Ni ukuvuga ngo ibintu barimo nabyo ni ubupfu n'ubuyobe. Ni ubuyobe buteye ubwoba. Urumva batishe n'agaciro n'umusaraba, batesha agaciro Yesu, bamwita kareka atari Imana ahubwo ari ikiremwa. Ni byinshi. Ikindi kintu ni iby'iyo si nshya bavuga ko abantu batazajya mu ijuru. Hari n'abo nzi ngiye bavuga ko kunywa inzoga nta kibazo n'unywa gakeya. Abo ni abayehova barabyigisha. Ayo bigisha ntabwo inzoga bayanga, ariko ubwo babaye nk'andi madini nka Gatulika n'abandi banywa inzoga ubwira yuko kunywaho gake kubw'inda yawe bifashishije ibyanditswe nk'ibyo bakabicurika batazi icyo bakora. Ntabwo inzoga ushobora kuyikorera, kuko inzoga ni ikiyobyabwenge. Kuyijera rero kandi yakuyobeje ubwenge ntibikunda. Ibyiza ni ukuyireka, kuko iyo uyinyoye ntabwo wakiranuka. Ukomeza ukanywa kubera ko araryoshye, ugenda bucuramo bucura buyikunda, cyane cyane ko iyo uyinyoye ikagira ku bwonko, hari ukuntu kuzana umudendezo n'umunezero w'ibinyoma, kandi bikakuzanira gucumura kudashobora kwikontorora mu byo uvuga. Noneho bakavuga ngo bariya abantu ibihumbi 142 bizaturuka muri bo. Ntabwo bizaturuka, kandi bizaturuka muri bo. Nubwo ngubwo bagira umwe muri bo, niyo bateranye hariho uwemerewe kujya kwigabura, kuko yamaze kwemezwa yuko bazajya mu ijuru, bo bazakomeza kuba ku isi. Ngo ni nawe ngo wahawe umwuka wera. Uwo ngubu urumva yuko ari ikibazo. Ngo Imana ngo nimwitoranyiriza, hari mwene data umwe ejo bundi abimbwiye ngo Imana iramwitoranyiriza ngo ikamuha n'umwuka wayo wera, ngo uwo niwe wemerewe kuzajya mu ijuru. Ngo nta mwuka w'Imana bafite wera. Ubwo abandi bose zero. Umuntu uri bundi icyo gihe afite ikibazo. Ikindi wenda uyu mwene data yavuze, wenda abatemwe tube tubavuyeho, aha turi kugenda tuvuga mu camake kugira ngo abadukurikiye babyumve ko turashaka kuza gutanga umwanzuro wa nyuma. Ariko uyu mwene data hari ikindi kintu yavuze. Yavuze ngo wowe wavuze ko hari imyuka itatu ariyo abamorimori, abadivantise n'abapuranamu. Usobanura ko amatsinda abiri yarwanyaga abaporoso n'ababuranaministe barwanya ngo ababuranamu barwanya abapantekoti. Unasobanure kandi itandukaniro ry'abaporoso n'abapantekoti. Yes. Ni gute ababuranamu barwanya abapantekoti? Urakoze. Imana imuhe umugisha. Tugiye no kwinjira mu buyobe bwa kane. Buriya buyobe bwa gatatu cyangwa bune, kuko harimo Gatulika, kuko bushingiye ku mayerekwa. Gatulika kwari uguca intege, kwari ugukomeza abantu. Bikira Mariya kuza kwari ugukomeza abantu, gukomeza kuko muri Kiliziya Gatulika, kuko bayihungagamo kuba inyigisho zari zije zo kurwanya iki nk'uko nabisobanuye, kurwanya uprotestanti. Noneho uprotestanti bukomeje kugira imbaraga, noneho higa umushinga wo kuzana ubuyobe butatu. Ubwo buyobe butatu ni abamorimori, abayehova n'abadivantisite, kuko baje bafite amayerekwa n'indi myigishirize iri fane ndashingiye ku byanditswe. Ubwo rero kwari ukugira ngo protestant movement yari muri process yo kugenda isubira ku rufatiro rw'ubutumwa bwiza, noneho icikemo ibice, ahubwo ibyo bice bihangane ari byo turimo ubu ngubu. Hanyuma rero Imana ku imbabazi zayo mu kinyejana cya 19 kirangira muri ubwo buyobe, hariho nanone itsinda ry'abantu basenganye imbaraga n'abametodiste n'ababatista, kuko nibo baporoso bari muri Amerika, kandi barwanaga no kugira ngo barusheho guhishurirwa umucyo wabwo, umucyo nyakuri w'Imana wo kurushaho kubona ukuri. Mu gihe rero basengaga mu mwaka w'1901 icyo kintu cyumvikana, umugore ni witwaga Agnes Coleman yaje kurwara, arwara indwara abantu masengesho basenga. Umuntu umwe arizera witwa Charles uwo mugabo asengera wa mugore irwara irakira ku mugaragaro mu izina rya Yesu. Noneho icyo kintu gishya kiba kiraje kitari cyarame kitariho mu buprotestante bwose bwabayeho, kabone no muri aba bayobe bandi baje nk'abo ngabo barwanyaga ubuporoso, icyo ntibagikoze cyakozwe ubwo. Noneho kibaye kibimarutse yo kuvuga ngo haleluya, Yesu ni muzima, Yesu arakiza.
ubwo rero Yesu atangira kwigishwa atyo. Ubwo gahunda yo gukorera mu mbaraga z'umwuka wera itangira ubwo. Witwaga William Seymour yari n'umwirabura atangira we yakoreraga ahantu bita Azusa Street i California yo muri Amerika. Hari ahantu bateraniraga akaba amateraniro, amateraniro ya Azusa ushobora kuyashaka kuri Google wayabona. Abantu barakizwa icyo gihe noneho bahabwa imbaraga zo kuzura umwuka wera bakavuga no mu ndimi ari nk'igishushanyo cyo kugaragaza yuko ya gahunda ya kera yatangiranye n'intumwa none higarutse mu itorero rya Kristo. Urangije neza? Imyaka irenga ijya mu 2000 cyangwa irenga 1800 itorero risinziriye ariko ryagendaga riyuburura ryagendaga rigana ku musozo wo kugera ku rufatiro rwa Kristo. Kandi rufatiro rwa Kristo ni umwuka wera kuko Bibiliya iratubwira uko biritubwira ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa gatandatu. Nuko abateranyiriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu ati ahubwo murindire ibyo Data yasezeranije ibyo nababwiye. Uvamo ibintu bya Yesu byo byendaga ntabwo yabwiraga ngo bajye gukora kandi batari babona ibyo Imana yasezeranije. Murongo wa gatanu kuko Yohana yabatirishaga amazi ariko mwebweho mu minsi mike uzabatirisha umwuka wera. Akantu urakumvise amazi ntabwo ahagije kugira umukirisitu. Mbatizo w'amazi ni ihame ubwo impamvu bibiri isobanura ariko mbatizo nyawo umwuka wera. Noneho murongo wa gatandatu ngo nuko bamaze guterana baramubaza bati mbese mwami iki nicyo gihe wenda ugaruriramo ubwami muri Isirayeli? Arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa iby'ibihe Data yagennye ni ubutware bwe wenyine. Ngo cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzabagaho bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria no kugeza ku mpera y'isi. Aha rero ngibyo twahawe rufatiro ibi ngibi kaba aribyo bari abahamya Yehova bahamya Imana itari y'ukuri. Uko isezerano rishya twahawe uko Paulo yatubwiye ko turi ababwiriza ubutumwa bwiza bw'isezerano rishya bitubwira guhamya Yesu Kristo ntabwo ari uguhamya Yehova kuko Yehova yahozweho na mbere hose mu isezerano ry'amategeko ariko ntabwo yigeze ahamya yigishwa mu mahanga nka Yehova. Ntabwo na Yesu ntiyabivuze ahubwo yavuze ubwe kuko yaje mu ishusho y'Imana itaboneka kandi niwe mukiza aba abamwamamaze aho hari bw'ikinyoma ni bati Kristo. Noneho rero tugiye kureba turacyakomeza njye noneho tugiye turimo turajya kureba Branham. So Branham rero iyi nkubiri y'abantu kwihana yaziye muri Pentecote nayo yagize umwanzi na ziriya mpano z'umwuka zakoraga zaramanutse bwo ndavuga mu ncamake ndangiza. None uhereye ubwo Pentecote Pentecostal movement irakomera kurusha n'amadini no gutera imbere ni nayo ikora ku isi yose ubutumwa bwiza bubwirizwa mu Barabu mu Bashinwa mu Bahinde aho bikomeye abandi bandi babutwarayo n'abapentecote. Noneho rero ariko tugiye kureba ikibazo bagize nuko Satani nawe yaricaye yarongera areba ajya mu mibare aravuga ati abantu bagomba kubagabaho igitero. Uyu Branham yari umubatista ahera ko nawe arimuka ariko mbere yuko umubatista nta dini yagira ese yari umusinzi. Ageje imyaka 20 yinjira mu by'idini nibwo yabaye umubatista. Itorero ry'umwuka yarijemo mu 1944 ubwo yaryinjiyemo. Branham muri ratorero muri burabo byutse tubwiye muri California yabwo yabwijemo mu 1944 amateka ya mbere kanyihorera kuko nabigiyemo kandi byatwara igihe. Noneho mu 1960 yaje kuva mu Pentecote atangira icyo bita non-denominational movement idini cyangwa iyobokamana cyangwa itorero ngo ridashingiye ku myemerere iyo ari yo yose rivuga Kristo. Ku rundi ruhande akaba afitemo ikintu cy'ukuri ariko ibyo yazanye muri ibyo bintu niyo byaje kugaragaza yuko nta rubuyobe. Icya mbere yatangiye kwigisha yibanze cyane kuko ku bikorwa bikomeye cyane by'umwuka wera cyo gukiza indwara ibyo yigisha arangije yita marayika wa wundi wavuzwe bagombaga kuza dusanga mu byahishuwe igice cya 17. Ibintu ni ishyano hanga 17 aravuga ngo ahubwo
mu minsi y'ijwi rya marayika wa karindwi ubwo azatangira kuvuza impanda niho ubwira ubw'Imana buzaba busohoye nk'uko yabwiye imbata zayo arizo bahanuzi. Aha ni ukuvuga ngo we Yesu ijwi rya marayika wa karindwi ni ukuvuga ngo yaje agaragaza ko uyu marayika wavuzwe yariwe ariwe biro bikaba ari ishyano nuvuga ngo ubuhanuzi ubwo burasohoye busohoriye kuri we. Noneho arongera ahindura ibintu byinshi aravuga ngo ubutatu ntibubaho ahubwo Imana yigaragarije abantu mu buryo butatu icyo ngicyo ntacyo sinjye ngitindaho kuko ntacyo gihindura avuga yuko Imana Data ntiyagaragaye Imana Mwana yaragaragaye Imana Mwuka Wera ngo nayo ntiyagaragaye ariko yaje mu itorero mu buryo kwigaragariza Imana mu bantu fine nta kibazo ufitanye nacyo ngicyo kuko nta n'ukundi busobanuro burenze uko icyo yari yakivuze ariko kandi agahakana ubutatu kandi ubwo butatu twe nabo ababuvuga nabo Yesu bwo shimangira ariko nabavuga ntabwo ari Imana eshatu bavuga Imana imwe ariko nayo yaje muri ubwo buryo ariko kandi nanone nanjye sinemenye n'abadive cyangwa nani madini avuga ngo Imana Data Imana Mwana Imana Mwuka ngo Imana eshatu mu Mana imwe oya ni Imana imwe ariko twe nk'abandi icyo tubona ni ikigaragarira mu buryo twabonye kubona Imana Mwana ntabwo bivuze ngo Imana yari yahindutse ni Imana Yesu ni umuntu wambaye umubiri ariko afite kamere y'Imana uvu Imana yari muri we kandi wari kamere y'Imana kuko tuyihabwa yari Imana umwuka w'Imana waje mu isi wa umuntu bavuga bivuga ngo yambaye umubiri aturaho turi ngo arazabana natwe kuko yavuga n'ibyabayeho n'umwirema n'amateka akabisobanura nk'Imana yaratandukanye n'abantu rero Yesu ntabwo yari umuntu yari Imana iyo Mana rero kuba yaraje ntabwo bivuga ngo data twese ntiyarahari oya uko Imana ikora numwe hari kwayo technology niba ni kamera ntashobora kwisobanura ari ikintu cyoroheje nkaswe rero noneho iki nkaswe rero Imana Imana ibyo bibiri hejuru kumva no gusobanukirwa kwacu iyo niyo yabikoze data twese ahabwe icyubahiro mwuka wera rero anyuma no kuvuga ngo uyu Branham aza yita ko ari uyu muhanuzi wa nyuma uri gusohoza ibyijwi rya Marika kare yes arangije arongera avuga nibindi aravuga ngo Adam na Eva urubuto bari ntabwo urubuto rusanzwe ahubwo barasambanye shikabarisha aro yaravuga ngo Kayini umwana w'imfura umuryango wa Adamu ngo ntabwo wabyawe na se ahubwo ni Satani waryamanye n'umugore ngo ni urubyaro rwa Satani noneho ni ukibaza ibintu ngo kuko bavuga ngo ni uwo mubi ni ukibaza bibiri avuze ngo ni uko Adamu amenye umugore we ngo wabyara umwana wabo w'ifura ariwe Kayini nuko akavuga ngo ntabwo ngo yaryamanye na Satani ibyo ngibyo bikaba ari ibintu bibi cyane so azana n'ubundi buyobe bwinshi araza n'ibyo arodoke nawe arabivuga ibyo bitango ati bino bintu byo kugenda abantu ba ibyo bitango ni ibihe by'amatorero arindwi biriya bihe byo bavuga by'amatorero arindwi ntabwo ibyo bintu bibaho ibingibi by'ibihe by'amatorero arindwi hari umuntu wabibajijeho narinzi ko ndi bukikubazeho yaravuze ngo usobanure nyine ese ayo matorero arindwi yo muri Aziya ni igishushanyo ntabwo ugigeze bibaho niyabayeho ese ni gute bitandukanya no gusobanura ngo ibyo bihe birindwi birebana n'ari amatorero arindwi yo muri Aziya bishingiye ku itorero rigomba guca muri ibyo bihe yabibajije hano reka wende tubanze dusobanure ibingibi wenda turi bugarukeho dukomeze dusobanure utubwire ibyo by'uwo Branham wenda reka ngiye nsome wenda mbere ku cya gatatu yavuze ngo icya gatatu azadusobanurire itsinda ryasigaye rikomoka kuri Martin Luther King uko baryita. Aha ikibazo cya kane ese ko ayo matsinda yarashingiye ku mayerekwa cyangwa mu guhishurirwa ukuri kwa Bibiliya ese kwerekwa si imwe mu mpano icyenda bivuze ngo ayo mayereko ya y'uwo Branham n'abayoboke be ngo yose yarashingiye kuri Bibiliya urumva agahita avuga ngo ese kwerekwa si imwe mu mpano icyenda ikindi nakongera kwa Branham ntabwo turi duni kuko niyo mpamvu tubarwanya kuko tudahuje turi itorero rya Kristo tena
ayo matsinda birasigaye nta naho duhuriye nabo aya matora abiri ni ya yandi aba Yehova ni ya yandi yaba abaprotestani n'aba panikoti yes. Ah okay noneho rero iyo duni sinabuze cyaricyo cyashatse kuvuga ngo duni wenda yashatse kwandika ntiyakirangiza ariko cyo giye shaka kuvuga ibibazo byo ndabyumvise aravuze ngo amayere kwa ngo ntiyavuye kumana ngo se amayere kwa ngo simwe mu muri zampani 9 igisubizo ni oya ntabwo kwerekwa ari imwe mu zampani 9 kuko zuzirazwe ahubwo amayere kwa nayo niyabaye ntabwo tuyahakana ariko tugomba kuyagezeza umwuka twahawe ntabwo amayere kwa automatic none amayere kwa yabikira amayere tuyemere ntabwo ari byo nana ubwo rero cyo cyo nawe aracyemeye ko bikira Maria na amayerekwa ibyo bita apparition ntabwo twemera bene ibyo ngibyo nta nubwo twemera kuko hariho ibintu cyo bita visions and revelations visions ni amayerekwa revelation ni ihishurirwa apparition ni amayerekwa nkariya y'ikintu kizashyika kuyereka nk'umuntu ukakibona noneho rero ahubwo twari turi kintu cyo dispensation yari yakibajijeho birabyo amatora arindwe ntabwo birabyo ta dispensation irapfuye kuvuga ngo itero rya Efeso rishushanye ry'intu rishushanye ntumwe aba dive bari abo mu gihe cya mbere cya 1844 bakitirira itorero rya Philadelphia naho irigiri rya nyuma naryo bakaryitirira rya Laodikia ngo muri Laodikia ngo ntibashushye ntibabize abo rero kibaza niyo bazaruko kabika kuyobera kuko bo bemera yuko ayandi matoro yarangiye niwe bonyine bariho ibyo rero bikaba ari ubuyobe bukomeye cyane kandi bakaba bikura kuri naho hahita ibyo babigishije buri hari inyigisho z'amadini za resitata ejo navugaraga n'umusore bari bagiye kwiga muri Iran arambwira muri Saudi Arabia arambwira ngo abayisilamu bafite inyigisho zikomeye zivuga ngo umuyisilamu ntakwiriye gutegekwa n'umukafiri ufite uburenganzira burwanya iyo ngoma kuko ari umukafiri urumva nishi muri n'abangaba hari amayerekwa aba yarazanye azana intambara no kwireba ibice bakayita ukuri kandi mu by'ukuri tugomba kuyageza bira tukareba niba araya bibiliya ntawe tugomba kuyemera uyu yaranditse aravuga ngo mwiriwe Pastor Musisi nkunda iyo uvuze Yesu Kristo Imana iguha umugisha mfite ikibazo mbese ni ikihe gitabo cyo mu Badivantiste gihakana Kristo icya kabiri isabato tuyivugaho iki cya gatatu umunsi umwe wo gusenga uri hafi gushyirwaho uvugaho iki murakoze ibyo byinshi nabisobanuye muri cyashisho cyacu cyane okay reka tuye tumuretse kadukomeze noneho tuze kureba icyigisho cyacu cyatambutse twavuze kubyerekeye isabato turayirangiza tuvuga ikindi yarabaje niki ikindi yaravuze ngo niki gitabo cy'abadivantiste gihakana Kristo oya byose tubirebera mu mwuka umwe ntabwo ushobora guhakana Kristo mu buryo bufatika ariko uburyo busobanura ibya bibiliya nibyo tureba arongera arabaza ngo umunsi umwe wo gusengerwaho uri hafi gushyirwaho uvugaho iki nakozeho yuko uzaba ari umunsi w'icyumweru niwe dutekereza yuko ari ugomba gushyirwaho wa mbere y'iminsi irindwi mu rwego rwa Antikristo kugira ngo wa munsi kuko ibya Kristo byose Antikristo arabyigarurira wa munsi wo kwibuka ko Kristo aho kugira ngo tumwibuke uri icyo munsi wo kuruhuka ikiruhuko cyashyizweho n'inyamaswa kandi icyo kizaba ari ikiruhuko gishushanya n'ubundi gihuko cyari cyarashyizweho n'inyamaswa ubwo Constantino yashyiragaho icyumweru kugira ngo kibe umunsi wo kuruhuka muri kiliziya gatolika undi yaranditse aravuga ngo none ko uvuga ko umwuka wera ahari hanyuma ukemeza yuko abapantekoti bakora ubukonikoni atari umwuka wera ubakoresha none umwuka uvuga ugukoresha utandukanye te n'uwapantekoti umwuka wa Kristo icyambere uhamya Kristo nicyo cy'ingenzi nge niwe mpamya niwe mutware niwe mwami niwe mwiriza bari mwisi niwe mukiza wabo hanyuma rero mwuka uri muri pantekote ni umunsi wa 50 umunsi mwuka wera yamanukiyeho niyo mpamvu twita aba pantekote nanjye ndimo impamvu ntembera iyo aba pantekote bavuga nibyo bigisha nuko ariko byumvikane neza ntabwo mpakanya ndwanya pantekote ahubwo ndwanya ubuyobe bwaje muri pantekote ibikorwa nk'ibi byo guhanura twebwe twita indagu ntabwo bijyanye na tubiye tubigenjuje umwuka wera na bibiliya yanditswe n'uwo mwuka usanga ari ibinyoma usanga tukwiriye kubikurikiza ingero ni nyinshi ariko zatwara umwanya wenda nabo barazizi
aho mona nk'ubu ngo for example igihe abantu bubakaga gisozi gisozi rero yacumuje abantu benshi cyane abantu benshi barahanura kandi ubu buhanuzi bwavugaga gisozi n'ibindi byinshi abantu ubutumwa nanjye bajyaga bampa abantu benshi babwira bati biracitse ko turatwara bakora arasabwa amafaranga ibintu biracika abantu giti cyabo aba bantu bose ibyo byose bigashyigikirwa n'ubuhanuzi none ejo bundi abo bahanuzi babo barakwira mpamvu patekote bupfuye ikinyoma iyo cyaje kiba cyaje uwitwa John Ryanje ejo bundi yari hanukira aravuga Imana yamubwiye ngo ubuyobozi buriho muri ADEPR bugomba kuvaho aravuga ngo hari utwa n'abari bugingo n'abari kamanzi ngo tuyi ikabuga ngo niyo Imana yavuze gushyiraho none icyo kintu barakirwanyije ukibaza kuki ubwo babyise ibinyoma kugeza naho bari bafashe itegeko sinzi naho barashyize mu bikorwa ryo kubuza abahanuzi ba ADEPR kujya kuri YouTube guhanuriraho none n'icyo nacyo naracyumvise sinzi naho baracyumvise kubera bya ibindi byande byaba mugore yavuze kuko ubwo buhanuzi barabwanze sivuze ngo ubwaryo ni ryanjye kujye simwemera sivuze yuko ari ubuhanuzi bw'ukuri ariko kuki ubundi buhanuzi babukoresha mu nyungu zabo gusa ntibabukoreshe mu nyungu ahubwo za Kristo ibyo rero bikaba bigaragaza yuko amatorero yitirirwa Pentecote kuko njyewe Pentecote ntabwo nyibara nka ADEPR cyangwa ikindi nyibara ni abantu bose baho umwuka wera w'ukuri ariko pase ubundi njyewe nzi hano muri aka karere kacu k'ibiyaga bigari ni havugamo ikintu cya Pentecote ariko cyerekiza ku izina ry'idini urugero hari Pentecote itorero rya Pentecote ryo mu Rwanda ari ryo ADEPR hakaza itorero rya Pentecote ry'i Burundi ari ryo ryitwa CEPEBO hakaza n'indi itorero rya Pentecote ryo muri Kongo ryitwa CEPAC nibo biyita ba Pentecote bivuga ngo abandi bose ntabwo ari aba Pentecote kandi mudusobanure ko Pentecote ni umunsi wa 50 w'igihe umwuka waramanukiye intumwa sibyo none ubwo abandi bose bayandi madini yose tureke bari abaprotestani mumaze kutwigisha n'aba Yehova n'abana b'abadivantisi kubo ntibanabyemera ibyo ngibyo ubwo andi matorero yose ya gikristo yemera iby'umwuka wera ntabwo ari aba Pentecote icyo ni cyo twita cultic character cultic character ni ukuvuga ngo ibyo ni ibimenyetso bigaragaza ko ayo madini ababaye ingirwa dini ibyo bita kirti cyangwa mu gifaransa bita kirti ni ukuvuga ngo ntabwo bakiri idini ry'umwuka kuko ikiranga ikarti ni uko abantu batangiye kwiyemera yuko aribo bafite ukuri noneho bakaba aribo biyemera undi muntu ushatse kuvuga ngo tumeze dutya ubo bakamwirukana kandi ibyo bintu si byo kuko umwuka atoranya uko ashaka ubaha Imana wese azahabwa umwuka wera cyanditse muri Bibiliya nkuko Imana yamanukiye umuntu witwa Koroneliyo iwagahabwa umwuka wera Petero arabihamya ngo bubahe bana bose ku isi Imana irabemera none se wowe wavuga utegwe ni mwe bwenyine mufite ukuri ukajya cyo kigaragaza guratsinzwe umurongo wari uri huvuye utari wavuga n'ikindi cyacyo cyose ibyo birarangiye utangiye kureba umuntu bamwe kareba uko umuntu yambara undi akareba uko yasokoje undi ukareba ariko ikiri mu mutima we nta kimenye ngo akigeho umuntu kwambara nabi umuntu kwitwara nabi umuntu adakurikiza amategeko y'Imana cyangwa iby'Imana yahamije n'imigenzo n'imihango nk'uko Paul yabiduhaye nayo ntitumwemera nasaba gushyikiye kwambara nabi cyangwa kwitwara nabi njye nemera yuko umugore mu gihe asenga cyangwa igihe ahanura agomba kugira umwambaro wo ku mutwe ibyo kuko biri muri Bibiliya pase icyo tuzakigarukaho ko hari abantu benshi nzi nyine tugaruka kuri cya kintu cy'ubuhanuzi numva utari kwemera uvuga ngo ni ubukoniko n'ibiki kunzi ko hari abahanura kandi badatwikiriye umutwe ariko twumva by'abantu bavuga cyangwa turi cyo bibiri ivuga nuvuga ngo niba umuntu niba ahanuye adatwikiriye umutwe ikintu cya mbere Imana iguhamagaye ibyo ugiye kubaza ku equipment ibyo ugiye gukoreramo nabo ugiye guhanura umugore ugomba guhanura ukurikije uko bibivuga nose kuki uhanura udakurikije uko bibivuga icyambere tuzemere ko umwuka uvugisha atari uw'Imana kuko banze kumva icyo Imana ivuga mbega aho naho harimo guhita usobanukirwa ko atari Imana iri kumukoresha harimo tena nuva ngo ugiye mpita numva ngo uriya muntu ahanuye ate icyo nkakikubaza ariko ushobora kukikubaza twakijyanamo nkamenya yuko wenda ari umwuka w'Imana ashatse kwereka ngo nawe ushaka kugira ngo uvuge dore Imana ikamuntumaho ngo muhugure kuko Imana yatumye kuri Apollo Apollo yarazaroye umuhanga afite n'umwuka w'Imana ariko ntabwo yigishaga umwuka wa Kristo wa Kristo ayimini umbatizo wa Kristo yigishaga wa Yohana
ariko Imana ntiyamwanze yarebaga yuko afite ikibazo cyuko atahishuriwe niyo mpamvu yagiye kwa Akwila na Priscilla bahera ko baramufasha bamufashije rero byatumye amenya ukuri kandi uko kuri akwakira ubwo none se wowe niwe uhagarara ugashyiraguruka kandi ukampakanye ukavuga ibyo ntabwo ari ngombwa uwo mwuka ntabwo zawemera Bibiliya tubwira ngo umeze atyo ntakemerwe tusanga mbakuri igice cya 11 none ku murongo wa nyuma nyine nko ku murongo wa 16 abameze batyo bagira bate ntibakemerwe n'amatoro ntabyemera n'amatoro yo muri mwe ntagomba kubyemera eh niyo mpamvu tugomba guca bugufi tukumva icyo Bibiliya ivuga ariko ntibibujije ngo harimo nabazagenda bagakurikiza ayo babwiriza bakaniba kanambara bakageza ro kugitsi hasi kandi ari abasatanike cyangwa tukire atari nabwo tuzabagenzuza ibyo bavuga ntago bazadukanyisha ngo kubigaragara bikwije ariko kubitagaragara nabo tugomba kubigenzura niyo mpamvu dufite umwuka w'Imana niyo mpamvu byose tubikora hanyuma pasi ubwo ni ukuvuga ngo abapanekoti bose n'abantu bameze bate ese n'abadeperi n'abase bake nabo muri sepebu abapanekoti ubwo ni abantu kinabemera iki jambo ry'Imana rivuga akarishya mu bikorwa oya umupanekoti n'umuntu wabyawe n'Imana kuko bibiri twereka iyo wabyawe n'Imana uhabwa umwuka wera uwo mwuka wera ni ikimenyetso cyo gutoranywa kwawe kuko twabivuze yuko twebwe ikimenyetso cyacu twahawe ngo tubone mu Efeso igice cya mbere murongo wa 13 mukuvuka kuba 11 kugera kuwa 14 abagamba hari atwereka ko nahandi henshi ntakurwa njamo yuko tugomba guhabwa umwuka wera w'Imana eh niyo mpamvu ngo yahereje umwuka w'umwana wayo mitima yacu Paulo yabibwiye abagalatiya mu gice cyaho cya 4 murongo wa 6 kugira ngo dushobore kugira gute kwigisha iby'ukuri kuko tugomba kuvuga ntabwo dufata bimwe ngo tubifobye ibindi tubyubakeho idini ryacu oya abameze batyo ntabwo bashobora kwemera umusaraba wa Kristo kwezo mpamvu rero bapate kote n'abana b'Imana ntabwo apate kote ara depere ari sepe bungo bivuga da sepak ahubwo n'abana Imana yabyaye urubyaro rwasezerejwe Aburahamu ruri mwisi nabo bapate kote ikigaragaza ko ari abapate kote niki nuko bitwa apate kote se eh nuko baha umwuka w'Imana umwuka wa nyabingise ishwi umwuka wa Kristo umva noneho ndi kuno yanditse ni kifuza sa nkugize areka naguhinyura avuze ngo uyu mupastoro ni umunyabwenge cyane arazi gusesengura cyane ariko ingorane afise nuko yibwira yuko kuri ariwe ugufise gusa nahamagare abandi banyamadini nkawe bagire debate ahandi ho ubushakashatsi bwiwe bushobora kuzimiza benshi paze uri umunyedini ariko ari kiri kisa cyane abantu bacu bafite ibibazo ariko je se barenga ibanda bakunda bariya ni products ni produit z'ibyo babayemo ubundi dini bivuze iki ese yewe bayiza duka nje nicyo mbaze none se kuki niba ndiza duka kuki ari amadini menshi amadini menshi nje wayaza je se ahubwo amadini menshi yazanywe na satani ngo twahuze tubivuga none no kuvuga ngo abo ubundi dini bivuze inzira usubize na cyaka kibazo cyo bambari bambaje ngo ngiye natanga ihe nama ngo bave mu madini ubundi ubwo itusubiza mangaho abakubajije ese tuve mu madini cyo ni cyande cyakabiri ese wowe usengya muri hedini none uyu yaranavuze ngo tumira abandi ba pasteli babanyamadini nkawe jewe ntabwo ndi umunyedini jewe nta dini ngira babyumveho byumvikane kuko ngiye mu idini nabimbata ntabwo navuga ibi kuko idini ryanca idini ntabwo rishaka yuko uvuga ibintu bisenye idini rigenzi ryaryo kubera imyumvikanire bamaze kugeraho iyo bivuze rero buzanye ubukeba banakurega nge ni umuntu ugiti cyanjye ndavuga ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi nkahinyura ibyo amadini akora idini ubundi bivuze iki ubundi idini bivuze inzira inzira iganisha ku Mana ariko iyo nzira ubundi inzira nyayo ni Kristo Yesu nabo nige nzira no kuri ubugingo amadini rero cyangwa ibyo amadini yavuga ibyayo ngenda vuga noneho kuko idini riva mu jambo n'igiswahili ariko nyina ngo rikomoka mu cyarabu bivuga idini bivuze inzira noneho rero jewe icyo shimangiraho nuko Kristo ari we genda amamaza kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo nuvo rero umuntu wese abanza ashake Kristo yamenye yuko ari uwe nibwo butumwa bwiza tubwiriza niya nayakira Kristo Kristo niwe uzamubera urumuri umurikira uko agomba kugenda uko agomba kwifata naho natiza budini rimuranda ati azagushira n'uko kuba mu rugobo eh ntabwo azashobora kugira iyaje eh iki kumbaza rero didini ryanjye narisobanuye
idindi yanjye ni Kristo. Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, niwe wizeye gusa nta bindi yizeye nta kindi. Kandi nkashishikariza guzabikora nk'ibyo akamwizeye nawe azahabwa urwe rumuri, kandi urwo rumuri ntabwo ruzatandukana n'urwanjye, kuko imyizerere yose igomba kubimwe. Rutandukanye n'urwanjye sibihakanye, icyo gihe kizaba ndi umuyobe, ariko azabigaragaze impamvu rumuri afite rutandukanye n'urwanjye uwo muntu. Ariko nasanga duhuza dukoresha bibiliya mu byo muzamwishimira zaba ari mwene data. Ibyo birahura n'ikibazo yabajije ko isu nasubiza, ariko na gisome nabyo bari byiza y'abantu babyumvise. Je nitwa Jacques, ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi. Iyo mugabo musisi mufiteho mufitiye ikibazo cyangwa se bibiri aravuga ngo ariko nakwishimira kumubaza ari uko menye neza idini asengeramo, kuko byanze bikunze afite idini abarizwamo. Niba bitamugoye atubwire idini asengeramo, hanyuma mubaze ibibazo bibiri gusa. Murakoze. Arakoze umuvandimwe. Niba nimusubiza idini bivuza inzira, kuko hari n'abatamenye ibyo ari byo. Jyewe idini ryanjye ni idini ni Kristo, kuko ari we nzira y'ukuri, kandi idini bivuza inzira ni Kristo. Rero ubuhereza bwanjye bushingiye ku itorero rya Kristo. Itorero rya Kristo rifata Kristo nk'inzira n'ukuri n'ubugingo. Itorero rya Kristo rero si idini. Ubwo rero njye ndibara yuko ndi mu itorero rya Kristo, niryo mpirimbanira muri kugaragariramo navuze idini. Ubundi aho najyaga ntera nabo izina twitwaga ryitwaga cyangwa twitwara bw'ubu ni The Holy Living Church of Jesus Christ. Holy Living Church ni itorero riharanira ubuzima bwejejwe, ariryo torero riharanira. Itorero ry'Imana riharanira gukiranuka. So rero kuvuga ngo tushobora kwita iryo zina, tushobora kwita Church of Christ, ariko icyo wakwita cyose, intego yacu si izina twitwa, nicyo tugamije kugira ngo tugaragare ko turi ubwoko bw'Imana, dukurikiza amabwiriza ya Kristo uko yanditse. Principle yacu yanditse kuri Matayo, cyangwa intego yacu nyamukuru yanditse muri Matayo 28:16. Ngende muhindura abantu bose kuba bigishwa, mubabatiza mu izina rya Yesu, kandi mubigisha kwitondera ibyo Yesu Kristo yigishije. Abo babatizwa rero bahinduka itorero rya Kristo. Ibihabanye n'ibyo bibaye idini, kandi ntacyo byamarira abantu. Aha, undi aranditse ngo turashaka azatubwire ku buhanuzi bwa Madamu Elena White, atubwire niba yaratumwe na Satani guhanura iby'icyumweru. Yatumwe na Satani guhanura iby'icyumweru, ntabwo yatumwe n'Imana, kuko ntabwo Imana Imana ikirwanira ibyo ngibyo. Kuko icyo Imana ireba ni ukwamamaza Kristo kugira ngo kizabe ari mu isi. Ntabwo ari icyumweru, ntabwo ari amategeko cyangwa se n'ibindi. Sobore ntabwo twemereye ko ari Imana yamutumye. Hano hari umuntu wanditse kandi nifuza ko dusoma, yanditse ngo pasta ngo muri Amerika niho ntuye, ubu batoye itegeko rivuga ko igihe umwana avutse utagomba kumwita izina ako kanya, ngo kuko ushobora kumwita izina ry'umukobwa nyamara we yiyumvamo ko ari umuhungu. Ubwo ni ibyaha batubwiye kuna madini amwe asigaye yaremeye ubutinganyi, kandi ubutinganyi bwemewe ni ibya transgender karicya. Ni ukuvuga ngo abantu bavuga yuko hariho igitsina cya gatatu, kandi igitsina cya gatatu umuntu icyo aziyumvamo azagifata ari uko umaze kukiyumvamo. Niba ari umuhungu ashaka kuba umukobwa wera ukamwita Joseph ni urugero, ntabwo bizakunda. Namara guhitamo icyo azaba cyo nibwo azitwa izina. Urumva arashaka guhindura abantu ibicucu n'ibintu byose, kuko umwana kuva kera yitwa se na nyina. Ibyo nabyo ni n'ubundi buyobe bukomeye cyane, ariko badafite resistance kuko ntawe ubirwanya nk'ibyo hari ngo byigishe. Amadini abisamira hejuru muntu uburenganzira bwa muntu. Yes, muri make nta ibyo bituruka kuri Satani. Hanyuma pasi wenda tugira aho dusanga dusubika ku bibazo byo ni byinshi bagiye babaza. Mwatubwiye kubirebana n'amadini, mutubwira idini Katolike n'abaporosonde umwe mwabatubwiye, ariko cyane mwatubwiye amadini amwe akomeye. Ikibazo cy'uriya muntu cyavuze, ikibazo cyawe cya uriya muvandimwe wo mu Buranamu yavuze ngo ntandukagiriza hehe abaporosonde n'abapantekote. Urumva ibyo byombi nta birimo, ntabyemera. Ariko abapantekote batandukanye n'abaprotestante basanzwe. Abaprotestante ni abashingiye ku ishoza zatangiranye na Luteri n'abandi b'icyo gihe.
kandi izo nyigisho ntabwo twazihakanye bwari ubugorozi ariko ubwo bugorozi bwagendaga butera intambwe kugira ngo bushobore kuzura bwuzure rero muri Pentecote ubugorozi bwose bwuzure muri Pentecote Pentecote twavuze yuko ari kuza k'umwuka wera so icyo gihe rero kuva kiriziya gatolika yayigarurira itorero rya Yesu Kristo hari hataraboneka icyo twita umwuka wera kongera gukora ku mugaragaro byatangiranye n'ikiswe Pentecostal movement ari mpamvu tubyuba ubwo ni uko ari ukuzura k'ubugorozi bwa bugorozi mu giproso aho bitandukanye no ku proso butari ntabwo proso bwari ntabwo bwari ubugorozi bwuzuye bwujujwe process yabaye complete process yarangiranye no kuza noneho kongera gukorera kwa mwuka wera ku mugaragaro mu itorero rya Kristo cyangwa mwiyoboka amana ryamaze Kristo yes none mu gusoza kumutweretse amadini nubwo amwe tutakozeho hari nako waruvuze kuri John ryanje pasiri kamaze nkubaze kuri John ryanje ese biraya hanuye ntabwo byemera kuko bishobora kuba byaba bitaba ntabwo byemera kandi mfite impamvu zanjye zigaragara imana niyo igomba kuyobora itorero muri Kristo Yesu mu buryo bw'umwuka wera ntabwo ivuga ngo runaka naveho ngo hazeho runaka kuko ntacyo batandukaniyeho kigaragara imana igomba kugaragara uriya impamvu mukuraho ni ukubera iki yes icyo ni icya mbere cya kabiri idini ubwaryo itorero ubwaryo si itorero rya Kristo ni idini niba rero hari impamvu zabyo wenda biturutse ku mwuka bikaba ari ukuri biturutse nyine ku mwuka warishinze cyangwa uriyobora ubwo ngubwo ntabwo bizitirirwa imana ibyo bazakora byose bazabikora ku bwabo kuko icya mbere na mbere niba baki ubundi icyo bakabaye bihana itorero rya kabiri ku tasirikana rikavugurura rikaririra ubugingo bwaryo why kuko rishyira imbere ibitari ukuri niba ziriya ndimi bavuga mu matorero ya Pentecote cyane cyane muri za ADPR n'ubuhanuzi buri bamwe kwemera yuko ari ibinyoma none se turi abari itorero rya Kristo kandi fundamentalement mu buryo bw'imyizerere harimo ibinyoma bigaragara batihana hari abigeze bemera ko ari ibinyoma se barahari njyewe ndahari vona bavuze ngo ni ibinyoma hari n'abandi babibona ko nabo barabizi yuko abo muhanuzi bw'ibinyoma nuko niba ari umuhanuzi bw'ibinyoma aho kugira ngo barwane n'ibyo guhindura runaka ngo bashyireho runaka babazwe n'amavugurura yagiyeho babazwe n'ibi ntibazababazwe no kuvuga ko urufatiro batariho ari urwa Kristo ariko John ryanjye mu buhanuzi ahanuye yanaze tutanze ubusobanuro agaragaza ibibi nyine ngo abayobozi bariho uyu munsi bakora ngo niyo mpamvu Imana igiye kubakura ngo ikaza na Dawidi uri mu ishyamba yateguye ngo akaba aruza kugira nyuma avuga n'amazina ye none ubwo ntabwo yaba ari Imana yamutumye ntabwo ari Imana yamutumye kuko John ryanjye mu buhanuzi gusa ibyo ngibyo ibyo yagiye hanura mbere cyari ibinyoma byeruye ibyo yavugaga kimwe n'abandi bose bano bahanura bagenda bavuga Imana yagombye kubamena amaso abandi bicira abana ngo bakunde bayikorere abandi rabahombya mu bishoro biriya byose n'ubuhanuzi twita ubuhanuzi bw'ibinyoma kuko bugaragaza Imana itariyo iyo Imana bavuga n'ibiheko kuko niyikora ibyo niyiniga abantu niyikora ibiki iyo Imana rwose bazitwe ntabwo ari uwiteka ahubwo bazikoraho kuko bafata uwiteka bakamwambika ishusho ya Satani ntabwo ari kuwiteka akora none se pase ntabwo Imana ishobora guhamagara umuntu ikaba yamu wenda yayinanira ikaba yamukubita nk'akanyafu kugira ngo azayikorere nyuma akazata ngo uhamya bw'ukuntu yamuhamagaye akabyanga ikaza kumukubita umunyafu akabona kwemera ariko Imana ni umubyeyi pasi abo nkunda mbahana kandi nkabakubita ibiboko ibyo bitandukanye n'impano z'umwuka ni ukuvuga ngo Imana yiguhamagaye muri Kristo Yesu urabanza wo kwakira Yesu ukihana iyo umaze kwihana Imana nakubikwa iguha umwuka wayo uwo mwuka wayo rero niwe ugenda uguha impano ntabwo biba ari intambara zo kukuniga oya uguha impano kuko Imana iba yagutoranyije iyo uguhaye impano rero uguhaye ya mpano n'ubundi uzakoresha kugira ngo itorero ryubakwe none Imana igutumye ukabyanga wabyanga ute se kandi ubamaze kuba icyaremwe wavutse abacyaremwe gishya pase ntago ushobora kuba waragiye utuma umwana wawe wibyariye ugasanga yanze kugenda ukawamuhana kandi ari umwana kuki itagiye kandi ari umwana wawe ibyo byigishwa mu bundi buryo nuva twe nk'abana b'Imana twebwe nk'abana b'Imana hari ukundi wenda tutashobora kunezeza Imana mu buryo bumwe ubundi ariko ntabwo ari muri za mpano duhabwa n'umwuka wera umwuka wera icyo yaduhaye cyikorera muri twe ni otomatiki ntabwo Imana igomba kudukubita niba dukubitwa tukagenda yuko twakubiswe
nani byo tuzavuga ntabwo tuzatubize n'ese umwuka wera twahawe ubundi cyo duko buriya Yeremiya hamagarwa yaravuga ati yewe ntavuze n'ubutumwa bwiza ahubwo gye nabangushije ishyano ni Paul ariko Yeremiya yaravuze ati yewe iyo ntuje sivuye iby'Imana umurirungurumanamo ntabwo ukora rero kukuvuga ngo baragomba kunkubita ese niyo bagukubise bagomba kwicura umuntu ngiye nkubaza uwo muntu arapfira iki uyisho umwe ngo umwana we aguye mu muriro aracyara atakumbira undi ngo umugabo yikubita hasi aravunika avunika amaboko ubu mbese ni igikunguri kiri aho ngaho ariko paze uzi ko ari ahantu asomye muri Ezekiyeli Imana yishe umugore wa Ezekiyeli ishaka kuyanga bikimenyetso cy'Abisirayeli rero wowe hari ibyo byose byivuga birasetse ni ukuvuga ubu turakorera mu isezerano rishya ry'umwami wacu Yesu Kristo iyo sezerano rishya ritandukanye n'ibyo hari niyo mpamvu dupfira umuntu akagera akazana ibintu ngo byabaye kuri Ezekiyeli cyangwa byabaye kuri Yesaya akaza akabikubitaho turi mu isezerano ry'ubwami bw'Imana imikorere irahinduka twebwe ubu ngubu turi urubyaro rw'Imana erega biratandukanye cyane turi urubyaro rw'Imana abana b'Imana bari spesiyali duhabwa impano z'Imana tukazikoresha Imana itagombye kuza kudukubita gukora ibi noneho ni nkubita ese kuki yakubise gyewe David yaravuze ngo wakubise gyewe ko ari gyewe wacumuye washobora kujya kwica umwana ese nyiciye umwana nkajya mba nafite agahinda ko Imana yanyiciye umwana nayifatane nuko bangwa Imana turayimisirepurezentinze kuko ngira ngo reka nsome icyanditswe dusanga muri Yohana turajya muri Luka igice cya cyenda Luka icyenda umurongo wa 51 ahangaha tugiye gusoma ni ukugaragaza turebe umwuka twakiriwe wariwo twebwe nk'abisezerano rishya nta nkoni zirimo dore amagambo dusanga muri Luka icyenda umurongo wa 51 ngo nuko iminsi ye yo kuzamurwa mu ijuru yenda gusohora agambirira kujya Yerusalemu abikomeje cyane atuma integuzi imbere ye ngo ziragenda zijya mu kirorero cy'abasamariya kumuteguriza ngo ariko ntibamwakira kuko yari yerekeye Yerusalemu abigishwa be Yakobo na Yohana babibonye baramubaza bati databuja urashaka ko dutegeka umuriro nguve mu ijuru ubarimbure nk'uko Eliya yabikoze ngo ariko arahindukira arabacyaha ati ntimuzi umwuka ubarimo uwo ari wo kuko umwana w'umuntu ataje kurimbura abantu ahubwo yaje kubakiza nuko bajya mu kindi kirorero urumva yuko Yesu umwuka bafite ntabwo ari wakoraga mu gihe cy'isezerano rya kera isezerano rya kera ryari ry'amategeko ntabwo ryari ry'umwuka wera isezerano ry'umwuka wera ni Imana muri twe muri Kristo Yesu igaragaza urukundo rwo kudukiza abagaba bakoze reference nk'uko Eliya yabikoze kandi rero isezerano rya kera kandi Imana yemeye ko abikora ko cyari igihe cy'ubugome none ubu ni igihe cy'Imana cy'imbabazi z'Imana umwaka turi mu mwaka Imana yagiriye imbabazi z'abari mu isi iboherereza umuntu Yesu Kristo umwana w'Imana abe igitambo cy'ibyaha biratandukanye ubutambyi bw'igihe cy'isezerano rya kera butandukanye n'ubusezerano n'ubutambyi dufite bwa none n'umwuka aratandukanye n'imikorere atandukanye turabumwe rero mpamvu bavuga ati mwebwe ntabwo muzi umwuka ubari mu wari wo kuko umwana w'intama umwana w'Imana cyamuzanye so kurimbura abantu abone ukubakiza none uti njyewe bandigiye umwana hari n'umugore we twasenganaga yarashe aramwe ati njyewe ngiye kuva hano ese urajya he genda basize ntabwo muzanyicisha Imana nk'ubu ngo Imana ihora iniga nkara ntasinziriye ese kubera iki ngo amagambo mashaka kuvuga ntabwo murekanyavu none twasabye ise jambo turari kwima ngo ya ngo jyewe ngo Imana yambwiye ngo izaniga ntabunya sinzira ariko ndamubwira ko iyo Imana agiye sinyumva nabikuniga ubaze neza n'inyabingi kuriho ntabwo tuzakwemera rero kugira ngo use wigishe ko ntacyo uzabutubwira rero ibi bintu bisaba amaso adasanzwe n'ubuyobozi butajenjetse budashaka impiya n'inyungu babushaka Kristo ubuze impiya gatoya ikibazo cyo kubaza mutwigishije birebana n'amadini icyo turi busorozeho muratugira inama kuri wa muntu wanditse ikibazo abaza ngo none se amadini tuyafemo tuyasohokemo ariko mu by'ukuri dukurikije amadini amwe n'amwe mutweretse biragaragara ko mu idini harimo ikibazo gikomeye
ariko hari undi muntu wanditse agaragaza ko nawe udashobora kuvuga ukuri kweruye ngo kubera inda nini y'amafaranga. Uravuga iki kubirebana n'amaturo n'ibya cumi biri muri aya madini? Ese ni ngombwa kubitanga? Ese abakristo babyihorere? Kuko tubonye ko n'ubundi dini hari n'ikibazo gikomeye, bimeze bite? Jewe rero iriya dini uriya namushubije aho ngo uriya wamwe ntabwo navuga isabato nkuko ngivuze ngo ntabwo nabona amaturo mu inyungu ufite ibyo bitaguharabika kuko ntazi nuko nkora izo ndamu ntabwo nazigishwa n'isabato. Nshobora kutavuga isabato nkavuga ibindi byo mu isezerano rya kera nk'iyo bya cumi n'ibindi nkavuga ko abantu bazagibwaho n'urubanza ndetse bazanavumwa kugira ngo mbone amafaranga. N'ubundi aba ntavuze isabato, kereka araba yibwira ko isabato ariyo yonyine umuntu ashobora kuvuga akaba atunganye ku buryo byaba bitarimo indamu. Ariko nzi yuko abavuga isabato nibo bafite indamu, bafite indamu ariko iyo ndamu ni indamu y'umwanzi mu buryo bwo kurimbura inyokomuntu kugira ngo ibavane kuri Kristo. Iyo nayo ni indamu. Indamu si amafaranga gusa, indamu ishobora guturuka mu bintu byinshi. Satani afite indamu, inyungu ashaka muri uyu murimo w'Imana. Iyo niyo turwanya kugira iyo ndamu atazayigeraho. Iyo ndamu ashaka kugeraho no kurimbuka kw'abantu. Hanyuma rero iyo ndakambere kiraho ngaho. Ku byerekeye rero ikibazo wari amaturo n'ibya cumi. Ibya cumi n'amaturo, n'ubu hari umugabo uri Mombasa yavuye mu Bisilamu ajya mu idini ayambarokore arihana yakira Yesu. Ariko ibi bintu byari byamusitaje. Urakoze kukimbaza. Kuko ibi bintu umuntu avuye mu Bisilamu araje yakiriye Yesu arageza cyagera kiri mu Kristo mutarasitaye. Kubera ibintu bamubwira n'amategeko n'ibyo bababwira byo kuzana amafaranga. Ha rero barabasaba n'amafaranga y'imyaka. Kuri anniversaire yawe. Niba ugeje imyaka 20 ugomba kuzana ibihumbi 20. Naba ugeje imyaka 40 uzana ibihumbi 40. Ntuvuga ko ari anniversaire iyo wavukiyeho utazanye amafaranga angana niyo myaka n'ituro be naryo n'ituro rya n'imyaka hamwe no gutanga ibya 10 no gutanga andi maturo ukubitaho n'ituro rya anniversaire ibyo nibyo umuntu batagushirisha. None n'icyo ushaka kukubwira gutura nayo nibyo namubwiye ndabibwira n'abandi bose n'abazanyumva bose ukuvuga ngo gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa. Nge nkurikiza Bibiliya. Gutanga ukurikije Bibiliya mu isezerano rishya ni kutwe twigisha ushingiye ku gutanga kubwo umutima ukunze kubwo umurimo w'Imana. Kuko mbere na mbere wowe waraguzwe uruwa Kristo wahawe n'umwuka wera uzagira ishyaka ryo gutanga muri uwo murimo. Nk'ubu ngubu nkange ibyo mvuga ibyo nkora iyo mbonye abantu banshyigikira muri uyu murimo wivuga butumwa wenda bakampita iki cyangwa se bakamaze yo kunywa cyangwa bakankodeshereza icumbi cyangwa ikindi cyose bankorera baba bakoze umurimo kuri jyewe nkurikije kumvuga kandi sinjya basaba ayo mafaranga babikora ku bwabo kuko ari umwuka ubibabwiye. Iyo bikoze rero muri ubwo buryo baba bakoreye Imana kuko bakoze n'umutima ushaka. Nintangira kubabwira ngo rero mutakore ibi ngibi muzagibwaho n'urubanza nimuzane ibya cumi nimukore ibi nimundakora icyaha kuko ndariganya abantu. Kubera iki? Ibyanditswe bisobanura neza yuko abatanga mu isezerano rya kera batangaga ibya cumi n'amaturo. Hari amaturo yo gushima, hari amaturo yo kuvanwaho urubanza, hari amaturo yuko umuntu ari amahoro, ibyo byose byabagaho. Hakabaho n'icya cumi cyatangagwa ku bw'abarewi kugira ngo abone icyo bari. Abarewi benerewi bari bari mu mugabane mu gihugu cya Isirayeli bagakora umurimo wo kuremererwa n'umurimo w'Imana. Amasinagogi niyo bayigishirizagamo. No ku rusengero rw'i Yerusalemu bagombaga gutambamo ibitambo n'abarewi. Icyitonderwa bagomba kuba bakomoka mu nzu ya Aroni umutambyi mukuru. Nabo udakomoka kuri Aroni ntabwo yajyaga yegeraga ubuturo bwera. Bakoraga imirimo yo hanze mu buturo bwera ariko hanze bakaremererwa n'indi mirimo yose yo mu rusengero yo mu buturo bwera ariko ntabwo binjiraga hera cyangwa ngo batambe ibitambo. Ntabwo ari umurimo wabo. Umurimo wabo kwari ukwigisha ijambo amategeko yo kuvuga ijambo ry'Imana amategeko n'imihango n'imigenzo y'igitabo cy'amategeko cyose kugira ngo abisirayeli babyitondere. Ibyo byigishizwaga mu masinagogi hose ko muri Isirayeli hose hari amasinagogi. Ariko gutamba igitambo cya buri mwaka cy'uko umuntu cyo gukuraho ibyaha umuntu yakikoreraga akakizana aho ngaho iyo habaga ari kurahatuye yakigurishagamo impiya akabariza zana niko byari bimeze akazana impiya akazitwara i Yerusalemu ntahandi kugira ngo ibyo nabyo ni ikindi impamvu Imana yabikoze nuko itashaga yuko abantu bajya ku misozi inyuranye bakajya gutambirayo Imana kugira ngo ibabuze kuzajya mu bigirwa Imana kuko umwuka yari ataratagwa kuko kugira ngo yobore abantu
bayoboraga n'ababwiriza n'amategeko. Noneho rero nje nkavuga ngo gutanga ibya 10 n'amaturo. Ibyo bintu gutanga ni kwiza. Ugomba gutanga hakurikije ubushobozi uhitamo kumuntu. Niba jyewe mvuze ngo umuntu akavuga ati jyewe ku bwanjye nzajya ntanga mu buryo bw'icya 10 agitanga mu byanjye ari uguhitamo kwe arakoze. Ariko si bihidu itegeko. Kuko ntabwo dutanga dukurije amategeko. Ariko ashobora no kuvuga ariko jyewe 50% y'ubutunzi bwanjye gishoye umurimo w'Imana. Ibyo ngibyo nabwo akoze neza kuko no guhitamo kwe. Kandi Imana izamuhe umugisha kuko ahisemo neza. Kandi ahisemo kugira ubushake bw'Imana. Mbaye ubushake bwe guhitamo kwe ntabwo ahaswe. Nimbwira umuntu atanga icya 10 ubu utagitaza uragibwaho na wa muvumo. Wa muvumo wa wundi uvuga muri Maraki. None se nawe ubyigishije urabyigisha kandi urigisha saba Yuda uri mu isezerano rya kera se ese ubyigisha uri umurewi uri iki abarewi ntacyo bagira ku mugabane habe na gakondo mu gihugu Imana niyo yari gakondo yabo ibyo bakoraga kuko bibiri yavuga ngo ntuzarangara n'umurewi uri iwawe umurewi aho yabaga baramugaburiraga yari akomeye cyane kandi yarubahoga abantu bakamugaburira bakamumenya ntiyambara ubusa n'umuryango we ariko ubu ngubira ahangaho muri hano cyane jewe ndumurewe urumwe wabihawe nandese jewe ntabwo yobyemera ye cyo nemera nuko umuntu atoranywa n'Imana akayikorera yayikorera ibi Yesu yaravuze ngo tuzatungwa n'iki n'ubutumwa bwiza iryo nitegeko ry'umwami wacu ariko ntabwo turikoresha mu gahato nitegeko ry'umwuka kuko ikintu cy'umwuka ntabwo kiba gahato ubwo umwuka ni ubikora byose ni ubikora akorera muri yakora muri wa wundi wa wundi agakorwa umwuka gukoraho ukavuga uti uyu muntu umukozi w'Imana reka muhiki muhitike reka muhicyarye reka reka mufashe muri uyu murimo ari umwuka ubikoze umwuka utuma mvuga ni na gukorera muri wa wundi na utuma wa wundi yihana akize naho iyo giye kubishyira mu imbaraga biba bitakaje ya character y'uwo mwuka special character ni ukuvuga ngo kubirebana n'amaturo n'ibyacumi byose bikoreshwa mu madini uyu ni umwuka wa Satani ibyo ni umwuka wa Antikristo niko navuga abantu bakurikirwanya Kristo nk'ubutambyi kubugarura ukavuga yuko wowe uri umutambyi apana no munyito gusa ariko no mu byo usaba byahabwaga batambyi nawe ukabukira iminga uvanaho ubuku uvanyaho ubutambyi bwa Kristo ikire niki barimo baravuga abayobozi b'amadini abo bapasere abo bashumba abo bapotre bo bavuga ko ari bo batambyi basimbuye abatambyi ba kera bakagaruka berekana ko nyine icya 10 cyahabwaga abatambyi ba kera gikwiriye kuba ari bo gihabwa uyu munsi ese mu byukuri ngiye nasomye bibiliya aho Petero yavuze ngo turubwoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami ibi bintu bigira uruhande rumwe rureba ko rw'abayobozi abandi bakaba atari abatambyi cyangwa abizera Kristo bose babandi bavutse ubwa kabiri nabo bose n'abatambyi iyo ni filozofi ya Kiliziya Gatolika buriya ntiho bayikomora ko Kiliziya Gatolika ivuga ngo Kiliziya igizwe n'amatsinda abiri igizwe n'abihaye Imana n'abarayiki abihaye Imana ni abantu spesiyali buriya nabo bayobozi ni nabo babazwa byose ni nabo bazi byose ni nabo bashingirwaho byose abandi ni rubanda barakurikira abitwa barayiki twegwe ntabwo tugomba kwigisha itoro ry'Imana ntabwo rigomba gushingira kuri izo structures kuri uwo musingi umeze utyo rishingira ku ijambo ry'Imana mu isezerano rishya twari n'umukumbi wa Kristo so bari rero bavuga ibya 10 bagira bate sinera barwanya jyewe ngo wenda vuba ngo baciriye uhiteka oya ahubwo babikoze mu bujije niyo kintu giye nahita mbabwira n'ababibona bataza kuvuga ngo nabinjiriye cyangwa nabateje rubanda cyangwa se nabayobeje oya ndavuga ngo bashobora kubikora ariko Imana ishaka yuko igihe nk'iki kigera bakisuzuma bakareba nabo uwo murongo ariwo bibiri ivuga bashobora kubihindura buhoro buhoro reka jyewe nanjye nigeze kuba ryambayeho najyaga ngira iwanjye ibyibo bitondekanye bigera kuri 4 by'amafaranga ariko nasaze babikora mu itoro nk'uko siragirane ikibo cyo kukinyubako ikibo cyo gufasha iby'icyacumi buke ndabwira ko ibibyibo reka ibibyibo mu byukuri umuntu ajya atanga ukware niyo no develop iyo nyigisho icyacumi kijyeho ku muntu agikore ariko ntuzigisha wari wese kugitute muvuge ngo icyacumi nitegeye kutagikoza zaharo oya umuntu ashobora guhitamo gutanga uko ashatse no kwita ko ari wowe mutambyi ukwiye kugihabwa ubwo nabyo ni ikosa ibyo nabyo ni ikosa ntabwo uri umutambyi kuko dufite ubutambyi bwahindutse ngo ubutambyi bwarahindutse ngo niyo mpamvu n'amategeko y'ubutambyi agomba guhinduka n'amagambo dusanga mu nyina mu gitabo cy'abaheburayishe cya 9 ngo ahubwo
umutambyi numwe wo mu buryo bwa Melikizedeki niwe Kristo none ushatse kuba umutambyi uwo ni umwuka wa Antikristo eh hanyuma pase mu gusoza ikiganiro cyacu ku bibazo bimwe na bimwe mwaje mudusubiza nubwo ari byinshi cyane nago twazabirangiza ariko abantu benshi bumviraho kandi muzageza muzagenda n'umuntu n'umutubwira ibintu byinshi bisubize byo abantu bafite bibazo abantu bafite mutubwiye ubuyobe bwinshi bw'amadini n'amadini amwe agiye ahaguruka ari kubona ari muri misiyo ya Satani none tugeze no kuri byose by'amadini ya Plato by'amaturo ndetse n'iby'impano bamwe mutubwira ko atari umwuka ubwo ari aba bubuvuga mu buryo bwinshi abagirwa n'ibindi n'ibindi hari umuntu wari wanditse ikibazo ari cyo giye gusubirizamo mu gusoza usoza izi nyigisho twa ibi bibazo byubabajwe by'amadini tumaze kumva ibi bintu uyu muntu yarabajije ngo none dukora iki amadini tuyasohokemo niki nihe nama wabagira kuko abantu benshi bazi yuko mu idini ariwo hari agakiza utari mu idini ntabwo waburi umukristo ndetse ntiwajya no mu ijuru urabagiriye nama hari filozofiya yaje yitwa ngo musohoke muri Babiloni amadini amwe yita ngo ni amakaritsi ayangaya yinjirwa amadini agenda avuga abantu ngo basohoke muri iki muri Babiloni basohoka muri Babiloni se bagihiye ngo muzi wacu wenda abantu bagende muri bwa bukariti bwabo nivo ntabuki basanga ngo gisinjya mu rusengero nsenga genyine nsengeri wanje amadini nayo atishote ibyo rero nabyo hakazamo ubuyobe ko Satani buri kintu cyose akinjiramo nuko uvuga ngo ahubwo baba bari mu madini cyane cyane abayobozi bahindura umuvuno bo ubwabo bashake uburyo bahindura ibintu rega niho byatangirira bitangiriye ku bayobozi byaba byiza kuko Martin Luther yari umupadiri ngira ngo ari musengeri atangira kwiriberinga atangira gushaka guhindura ibintu byaroroshye kuruta umuntu usanzwe nkanje nawe gutangira ikintu nk'icyo ariko mu gihe ibyo byanze ntiba bikore Imana n'ubundi ntizabura gukora izahagurutse yesha ravuze ngo namabuye yarangurura izahagurutse nanjye izahagurutse nawe tuvuge ubutumwa abimana yahamagaye bazumva kukuri bazaguhindukirira none se nkwibarize intumwa zivuga zigisha haba igihe kintu gikomeye ariko bibiri yavuga ngo bamwe mu batambyi no mu bafarisayo bahindukiriye ukuri bakurikira intumwa kandi intumwa zabikoze mu mbaraga z'umwuka wera ariko jyewe navuga ngo abayobozi bahera bakumva ibyo mvuze bakabisuzuma n'ubushishozi bakanabihindura hari amadini ndeba tuvuge nka Angilikani Angilikani yo mu Rwanda nyibona mwa bamwe mu bakozi bayo bayobora hariho umwe mukozi wayo mukozi w'Imana ngo muri yo nshima agenda yagize amavugurura yivuga butumwa basanga yuko avuga yuko atakiri atashaka kurikira idini wenda ntiyarivuyemo ngo arite kubera impamvu nakurwa ninjiramo wenda kandi nazo nanjye wenda nta mucira mu rubanza ariko areba yuko arimo afite ikindi kintu cyashaka kuzana cyo kugorora imyigishirize uburyo bw'ivuga butumwa rezo abantu benshi bakamukurikira no kuri za internet bakamukurikira bakavuga nyine mu bwenge Imana yamuhaye ariko ari cyo mwemeraho hari agenda agaragaza bimwe mu bintu bimwe amavugurura kwa yagiye akora nko mu myumvire mu myigishirize nubwo itari radical cyangwa fundamental ariko irahari ubwo nabandi bagiye bakora batyo ndetse bakaba nahuza batereka dukore nkuko bajya bicara bakavuga tugiye kwemera abagore baba pastor nubwo bitari muri bibiri cyangwa abana basengeri cyangwa twemere nkuko ubu ngubu barimo bivuga ngo bashaka kwemera n'abatinganye ngo nabo bahabwe inkoni y'ubushumba nubwo iyo bicara bakabivuga ese bicaye bakavuga kubyo kugira ngo ahubwo bavugurure basubiza ku cyo birayigisha sio cyabashyize cyabahesha umugisha abavuga rero ndangiza mvuga n'iyo ndabasabira kugira ngo ibyo babitekereze kugira ngo gahunda yatangiwe na Martin Luther yo kuzana ubugorozi nyabwo isohorere mu kuri kuzuye dusubira kuri mwuka igihe cya Pentecote cyatwigishaga yuko Yesu yavuze ngo muzambara umwuka wera muzahabwa iki umwuka wera umwuka wera ntashobora kuza ku bantu kandi fundamentally bahakana Kristo aza ku bantu biteguye bizera Yesu Kristo bavuga ati ndi hano mana nyobora icyo ngomba gukora umwuka nkore nkurikije ubushake bwawe usome bibiri uvite ndashaka gukurikiza ibingi ariko mu buryo bwo kubisohoza no kubikora kugira ngo bifashe abizera eh byo rero nimeze cyo
ntabwo Imana yamugaye. None pastor ndagiranga akanuka ukadusobanurira. Ese ukurikije ibyo uvuze urabona iki kintu uvuze kizaba mu madini ukurikije isoko y'amadini wagiye utubwira. Icyo kintu kirashobora ko kizabaho abayobozi b'amadini bashobora kongera gusubira ku rufatiro. Icyo ni cyambere cyakabi. Ese iyi nama utanze niyo uhaye abo bantu bari bavuze ngo tuyasohokemo niyikwiriye niyo yuzuye. Okay, nanivuze muri rusange cyakorwa ariko nanivuze yuko ari nabasohotse mu madini bakava ngo barasohoka muri Babiloni. Twabonye yuko nta musaruro byatanze. Ahubwo barasohoka bajyashye. Yewe icyo mvuga wowe ibibiri yavuga ngo nigenzira n'ukuri n'ubugingo. Kurikira Yesu Kristo. N'umukurikira icyambere na mbere nkufutuje nk'urugero. Ibyo unigisha ibyo mvuga nubona aribyo. Ushobora kumbwira tugatangira gahunda y'amahugurwa. Haba kuri interineti ubundi bwo twayakora. Noneho hari n'abandi bonzi. Hari n'abandi bashaka kubikora. Hari n'abandi babura ngiye maze kubona n'abapasiteri benshi bashaka ko tuzashyira na hamwe tukagira forum. Wenda bwa rugo burya Imana ishaka gufasha iherereye wenda hano nko mu Rwanda kandi n'ahandi nabo bafite abandi bantu babo mu bihugu byabo ko umwuka nta bakuru umwe naye umwuka akorana n'abantu benshi cyane cyane ibintu tugenda tujyamo biratwereka hisigana abantu bashobora gukanguka ni igihe cy'impanda kuvuga. Ubwo rero ibyo nicyo navuga na ubundi nzira ntabwo ari idini ni okay idini bivuga inzira ariko iyo nzira se nibitagana kuri Kristo n'abanyibamo mu buhe buryo ahubwo ngomba gushaka Kristo. Shobora kuba nicaye hariya muri bariya abantu nkababamo ariko niga ibyo Kristo ashaka ndetse bikaba ari intandaro yo kubagira inama. Dukore dufite abana benshi bagenda bagira mu kidive fite mwabana mu kintu z'amapantekote ko nk'umusena n'ese umuntu uri musanze n'urugero namwe ntibaje utera duteranira i Kigali aho se namutwara hehe ku isigero bazikize najya aho nkore hashobora kuba tuwakomunika kuri interineti tukagira kuri WhatsApp dufite imbuga dufite dute tukigishanya n'ufite ikibazo akakibaza n'uko abo mbwira kuko bagenda biga n'umwuka wera bahishura uko basenga aho gusanga bafite n'ibyo bazi bandusha bakagenda bakabihuguza babo yarabonye ariyo message ntavuye hariya kandi impari kandi nkakora umurimo w'Imana. Ya pasa murakoze cyane Imana ibahe umugisha kubwira inama nziza mutugiriye ndetse n'ibisubizo bimwe na bimwe mugiye musubiza ku bantu bagiye babaza ngirango abari badukurikiye bo bumvise byinshi hanyuma ndibwira ko mwadufasha gusenga hanyuma mukavuga na adresse yanyu kugira ngo nundi wagira ikibazo abashe kubavugisha. Murakoze. Ya urakoze. Adresse yanjye ubundi giye Pastor Peter Musisi nkora bivuze umushumba kandi numubwiriza butumwa ubutumwa bwiza bw'ubwami ndetse no gushyira hagaragara ibyo twitubwira umvajuru no gusobanura ubwira ubukubiye mu buhanuzi cyane cyane bwa eschatology bujyanye n'igihe cy'imperuka cyangwa ibwira bwo gusozera ibihe tugezemo. Nkabara n'umushakashatsi mu byitwa stigmatized knowledge and social truths no kuvuga n'ubundi bumenya abantu batazi aba twigisha kugira ngo abantu bamenye ukuri kwibera mu isi y'umwijima ari byo bita stigmatized knowledge and social truths. Nkaba kandi nanone iyo ubyize icyo gihe ubaye umuntu uzi icyo twita alternative theory ukamenya uko witwara mu bundi buryo bunyuranye nibwo twabagamo. So rero Imana ibaho umugisha. Telefone yanjye ni 0788 56 76 76. Diaspora abariyo mufata akamenyetso ko guteranya ugashyiraho 250 78 56 76. Bibutse gusura urubuga rwanjye rwa interneti arirwo Pastor Peter Musisi official ahari inyigisho zimwe muri ibi ngibi mubaza muzabihasanga mwiyandikisha hakiri kare uko zizajya ziza zigeze zihagusanga mu buryo byiga. Imana yo mujeri guha umugisha. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu ni Imana y'ukuri baranatwe turinde icyago turinde ikibi kandi urinde ababaje ibibazo bunguke n'abandi bose bazaboneraho kumenya hanyuma bene ibyo bizaduhesha umugisha kandi bizatume nabo bamenya ukuri. Tubyambarije mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Reka tubashimire umwanya mufashe mwumva ubutumwa bwiza kandi nta muntu ushobora gusubiza ibintu byose abantu bafite ibibazo ariko kuko Imana igenda dushoboza turasubiza. Turashimira rero pasiteri ku bibazo asubije kandi
namwe mukomeze gukora ubushakashatsi no gusenga, nziko Imana izakomeza kubana natwe, itorero rya Kristo rigakomeza kwezwa kandi tukazahurira twese aho Yesu agiye kudutegurira. Imana ibakomeze, bakomereze amaboko, barindire ubuzima, barindire ubugingo, mukomeze kugubwa neza, dukomeze twese guhurira mu mwuka, dutegereze umwami wacu. Amahoro y'Imana akomeze kugumana namwe mwese. Amen. Azakujana muri amazu meza yaduteguriye nitugerayo.